Kintu cyose kitwimindura matwara. Icyose iyo kiva kikagera kiragora. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Kabendera Shinani, reka ababwire uka mwiza uri hano kuri stade Amahoro. Sana sana Kalinda, ilibidi walau kukutana au kustoa timu tano kabla. Ntamwe atagize ngora muno hano mu Rwanda. Nawe. Wanga mu mapati rero noneho natangiye kujya tera umupira. Umupira wa kabucu niho twatangiriyeho na mupira ingwe ingenge y'impungwa ruriho gusobanurya munsi biravunye warimo emosiyo cyane burya emosiyo burya ntabwo zikunda gusobanurwa ntabwo ari nkuko twajyaga gusezera Tanzania cyangwa Mauritania cyangwa Malawi cyangwa Zimbabwe kuba twarasezerigana afamiye volcano nihereyeho turagereza muri football kwiye kuri mukura kugira ngo tubane nayo nta gahunda yo kwisimbura dufite ariko yo sport y'imibazo nibwo igiye kubona banyirayo nimwe igiye kuyibona noneho kwigira banyirayo twashatse kujya muri tas tugeze dusanga bitari ngombwa twize abanyamuryango bacu abantu twarabonye twarahangetse Fredy nizaki yivuzaga kureba Juvenal watitije umujyi wariwe ko yunganiye abantu benshi bumvaga ari ibintu bidashoboka ariko kuri giye n'ibintu nari niteze ko bizaba uhari nabishimye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego ikintu cyose kugira ngo utsinde ntabwo ari ukujyamo gusa kandi ikibazo ni attitude iyo ukora ikintu utakizi neza kandi udafite umurava wo gushaka kukiga no kugikorera ukabikora usa nkaho wumva wowe ubizi tariki 18 Kamena ni isabukuru y'amavuko ya Vincenzo Montella. Vincenzo Montella yavutse mu 1974 ni umutoza w'umutaliyani ariko mu gihe cyo hambere kanyijijeho nka rutahizamu w'umupira w'amaguru. Montella wamamaye cyane ku kabyiniriro ka Aeroplanino bitewe n'indeshyo ye ariko kandi by'umwihariko uburyo yishimiraga buri gitego atambitse amaboko ye mu kirere yiruka rwose ameze nk'indege iri gufata ikirere. Yatahaga izamu rero ku buryo buhozaho bwa hato na hato mu makipe yanyuzemo nka Empoli, Genoa, Sampdoria ndetse na Roma ariko n'igihe yigeze kumara ari intizanyo muri shampiyona y'Abongereza kumwe n'ikipe ya Fulham. Yibukirwa cyane mu bihe byiza agiranye na Roma hagati y'1999 n'umwaka w'2007 begukanamo n'igikombe cya shampiyona Serie A n'igikombe kiruta ibindi ku nyito Supercoppa Italiana cy'umwaka w'2001. Mu 2013 nibwo ikipe ya AS Roma yashyize Vincenzo Montella mu ntwari zayiranze kuva yashingwa. Mu rwego mpuzamahanga, Vincenzo Montella yahamagaye inshuro 20 kumwe n'ikipe y'igihugu y'Abataliyani hagati y'1999 n'umwaka w'2005 yitsinda ibitego 3 gusa. Yibukirwa ko yari kumwe nayo rero bagera ku mukino wa nyuma bakatsindirwa n'Abafaransa mu gikombe cy'Uburayi cy'umwaka w'2002. Vincenzo Montella rero ahaviriye mu kibuga yinjiye no mu butoza atangira ari umutoza w'agateganyo w'ikipe ya Roma mu 2011 nyuma yaje kujya gutoza ikipe ya Catania umwaka w'imikino wakurikiyeho ahaverekeza muri Fiorentina hamara imyaka 3 anatuma basoza muri enye za mbere muri iyo myaka yose yanayigejeje kandi ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'igihugu cy'Ubutaliyani Coppa Italia no muri kimwe cya kabiri kirushanwa Europa League ryo ku mugabane w'Uburayi. Yavuye muri Fiorentina ajya muri Sampdoria hari mu 2016 anaho yegukanye igikombe cye cya mbere nk'umutoza Supercoppa Italiana cy'uwo mwaka. Yaje kuzirukanwa umwaka wakurikiyeho ahiterekeza muri Sevilla muri Espagne. Yo yayifashije kugera ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'umwami Copa del Rey no muri kimwe cya kane kirushanwa rwiza amakipe y'abambere wayo ku mugabane w'Uburayi Champions League n'ubwa mbere ikipe yari hageze mu mateka yayo. Nyuma rero yaje kuzisubira muri Fiorentina mu mwaka w'2019 ahamara amezi 8 gusa. Montella rero yatangiye wundi gukina umupira w'amaguru ari mu cyiciro cya gatatu kumwe n'ikipe ya Empoli hari muri 90. Nyuma yaje kujya mu cyiciro cya kabiri kumwe na Genoa ubwo ni 95 ahatsinda n'ibitego 21 mu mwaka wa mbere w'imikino ari nabyo byatumye ikipe ya Sampdoria Dogene ihita imubenguka ayikinira imyaka 3 kuzageza mu 99 ubwo iyo kipe yamanukaga mu cyiciro cya kabiri nibwo Roma yamutanzeho miliyari 50 z'amalire n'amafaranga yakoreshwaga mu Butaliyani ubwo mu mayero zaba ari miliyoni 26. Yes, ubwo rero nabyumvise na ma
iteka iyo byaranze siporo ku munsi nk'uyu akenshi bikunze guhura na za anniversaire y'abantu batabarutse cyangwa ikintu kidasanzwe cyabaye ku itariki tuba turiho nicyo kitwinjiza mu mikino y'umunsi ko bimeze kandi turaje turebe abasifuzi wa Hawaii gahunda yo gusifura weekend bimeze mute murumva muri mood cyangwa murasiga ibara gusa mwabyitwayemo neza abasifuzi kwiza ku munsi wa none tutarebye abafana bo babaheza nguna ariko muri rusange kwiza ku munsi munota rwose ntacyo wabaveba. Yes, ubwo rero turaje ubwo namakuru birumvikana anniversaire ndumva usibye Vincenzo Montera twumvise harimo na Richard Gasquet muramuzi yavutse mu 1986 18 z'ukwezi kwa gatandatu n'umukino wa tennis wabigize umwuga wagize ibihe byiza urebye yatwaye udukombe dusanzwe kuko muri Grand Chelem ahantu kure yageze ni muri kimwe cya kabiri cya Wimbledon yaje akanga ni na kimwe cya kabiri cya US Open numwe mu bakinnyi bari baje bavuga bati abafaransa babonye umukinnyi waza uhambaye ariko agapfubira mu nzira ubwo rero yitwa Richard Gasquet gusa nibyo mujije kuba yarabura tennis yo mu mafaranga kuba yarakoreye miliyoni 20 z'amadolari mu bihembo yagiye kusanya hirya no hino kandi izi ngezi aba ari abakomeye azikora muri Grand Chelem imwe usibye ko no kugira demi-finale ya Grand Chelem ubugira gatatu uba wakoze umuti hari amafaranga agenda yiyandika. Richard Gasquet yagize anniversaire yujuje umunyaka 35 urumva ko yashaje nta kindi kintu abonye cyaranze siporo ku munsi nk'uyu kidasanzwe pe kiretse Djibril Cissé uramwibuka ubukwe bwe bwabaye 2005 arushingana na Jude umuntu witwa Jude cyose urabizi ejo wundi narebye ni inde poste yandira no nkabona ngo umugore ngoro Kante yari umugore wa Cissé biranyobera ngoro Kante se urabona gutereta yapfa kubishobora uko no wizanye nyine umva ngo afite abana nari babiri ni we nyine imyaka 25 kaho ine n'itanu ngoro Kante ko yaba asekeje Kante burya ntago afite 30 arya Kante ni muto muto ngoro Kante nyine umugore we si Judy se ni Judy rero uyu nguyu washinzwe arushinze na Djibril Cissé kera cyane ahubwo sinzi ikintu no mugore wa mugani wa wundi wari mu bukwe ngo amurongoye mu iki gitwabyaranye ntafite sinzi ikintu afite bamurongoramo bano bakinnyi wa star urumva aranashaje by the way ugiranyije no ngoro n'umwana ko uwo ngo Judy ubuzima bwe ntabwo akunda kubushyira hagaragara ntakimwe na Kante njya cyakoze nicyo bahuriyeho rwose bari privacy yawe rwose barayubahiriza ubwo bukwe rero bwa Djibril Cissé n'uyu Judy bwabaye icyo gihe gusa Judy azwi nyine ko ari umugore wa nkuko wabivuze wa ngoro Kante rero Djibril Cissé we ntibamaranye igihe kirekire Kante ariko abakinnyi uzi ko usanga bafite abakinnyi ariko rero ubundi ngoro Kante kuki atajyaga bivuga kuki ejo bundi yamennye ibanga iyo bivuze ejo bundi ese nibwo abitangaje avuga ati gye rwose ku myaka yanjye 30 umugore wanjye w'imyaka 46 yahoze ari umugore wa Djibril Cissé kandi afite abana batatu ubwo ni umwe wa ngoro na babiri ba Cissé sinzi abakinnyi hariya ku mugabane burayi uzaca ngo urebe uzasanga benshi bafite abagore babasumbye imyaka fata nka Fabregas fata Ramos na mama we Zlatan se na umugore mukuru cyane shaka murusha hafi 10 pike umugore we Shakira uno muhanzi Shakira uramuzi undi yitwa Isabelle Mubarak ni ukuvuga ngo buriya arusha imyaka 10 Gerard Pique ariko bibareba ubona Shakira ari mutoya kuko yitayeho pe bihagije ubona abantu bose babarabyindimi cyane Shakira muhanzi kazi bora no umugore wa Pique benshi ntibabizi Fabregas umwe mu bakinnyi babaswa ariko bari bazi kwimanaginga burya hari abakinnyi abantu nuko batabizi hari abakinnyi imanaginga akabakina no mu ikipe za hatari kandi atari ku rwego rwazo bitewe na discipline ye n'ukuntu ibintu bye agerageze nko gusa n'uwumvira yigaragaza nawe yumva ko ari munini icyo kizere reba nka ntuze Ludovic Jury Jury ntabwo yari ku rwego rwa ya Barcelona yakinagamo ariko yakinagamo ya cyane hari abakinnyi bameze gutyo ukamusanga ari nko muri Real Madrid ukibaza nk'uyu muntu yahageze ati Pique yaragiye ari managinga aba na manager ahubwo w'ikipe kugira naho bavuga ati ni perezida kuzi ko agiye kwiga ibijyanye n'ubuyobozi icyo bita personality kira kintu ni cyiza personality ituma umuntu aba ahantu atari akagombye kubera kugira imyitwarire myiza bikaba byatuma uba ahantu hisumbuye urwego rwawe twari tubikomeje ku byaranze siporo ku munsi nk'uyu tudatindamo mu makoni
Mukanyuraje utubwire ko gusa n'abantu bagize anniversaire nabo mu tubifuriza ibihe byiza namwe tuba tubatekerezaho abo tuba twashoboye kumenya nkwitwa Shema Amede na Ngabo André Gilles n'uwitwa Solange Ayanone ndagije imana Joseph n'uwitwa Rwigema Eric na Mpinga Nzima Liliane n'uwitwa Mwizerwa Placide na Turatsinze Olive ari no mubyeyi ndumva arabona ari nshoboye kuhita mbona aya none se ntabwo ari umugenzi wacu ubwo rero hari n'abandi nka Kitenge Maurice n'uwa Mungu Olivier Nirafasha Delice na Niyonkuru David na John Habimana na Thierry Mazimpaka bavutse 18 z'ukwezi kwa gatandatu hamwe na Twahirwe Eugene n'umuramyi Pierre ndagije Imana Joseph n'umurirwa Beya mpayinka yarabuze cyane sinzanasigaba na Niyonkuru Flora n'uwitwa Mugwaneza Analyse Analyse twajyaga tuba turi mu gisope ya Fantastique tubyina na bahabaye Analyse Niyonkuru Ilari na Arine umubyeyi Police Mugisha na Kagisha Tania n'uwitwa Marie Paul Akayezu n'uwitwa Muhoza Sabrina Rit bakunze naritanirye n'uwitwa Grace Musabe Yezu harabanduzi wowe ya ni mugenzi wacu Fuad wihanganye n'uyu Fuad se buragize 40 ngaho Imana nyagasani ngo turabimenya kuko Fuad ni umwe abantu ubona ko yitwara koko nk'abasore ariko anareba ukabona si muto ubona kuko yuganira nawe wumva ari umukoneseri w'ibintu byabyo hambere ukavuga uti uyu muntu usirimutse umunyamugi bora bafuade banweze kuri ntibanasaza fuade ashobora kuzagira imyaka 70 akimeze kuri cyane tumushye mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe byakagombye fuade rero ntiyiyime umunyamakuru w'imikino aze kubona ngo kwabahe kuri flash cyangwa kuri kuri bb yes imeze bite tudatinze abantu bashakaga kumenya ikipe y'Imfube ejo ntabwo bari hari abantu batayumvise naho mbona kuri YouTube channel uvuga ati ikipe y'Imfube ejo ya gatanu ya shampiyona y'u Rwanda ko mutayirihe mukanyuraje uyitunyuriremo nkomeza nshimira mwese mu dukurikiranye mbabwira muti mwirirwe neza kandi iki kibunda ntikibabuze guhaha ngo muronke muri mwirinda covid kugira ngo ni time tutazasubira mu kangara tete ko kuguma mu rugo kuma mu rugo irakenyura ariko mvuge gutyo kuko abantu babyibushijwe no kuguma mu rugo atari uko ngo ni ukurya cyane kubera ko yagumye ahari bitekerezo bikaba limited aho ngaho nta burenganzira afite bwo kwasohoka bikarangira abantu babyibushye biyongereho ibiro umuburu bizacunge muri no guma mu rugo umuntu abantu badukurikira namwe muzatubwira abantu benshi biyongereho ibiro uhura n'umuntu ukibaza niba yari we cyangwa atari kandi gasanga uko yabaga yica atari ukomeza kwitwararika nyine ariko abantu banagerageza amahirwe bibetingira hamwe mu gikombe cy'uburayi hamwe na Gorilla Games ubu imikino y'igikombe cy'uburayi wayitega ubundi ugatsindira ibihembo byinshi Gorilla Games yabazaniye imikino rero uzabonamo ibihembo byinshi cyane muri iki gihe cy'irushanwa ry'umupira w'amaguru y'igikombe cy'uburayi amfete umuntu arabetinga bisanzwe ukagerageza amahirwe yawe hari igihurya hari n'igihuribwa ariko icy'ingenzi ni uko winjiye mu bakiriya ba Gorilla Games icyo gihe rero buri cyiciro nikizakirangira niba ari mu matsinda bazatanga ibihembo kimwe cya munani batanga ibihembo kimwe cya kane batanga ibihembo icya kabiri batanga ibihembo gutyo finale batanga ibihembo birimo za decoderi ama smartphone ama internet y'ukwezi moto ama frigo amafrat kila kitu ahasigaye nahawe utariyandikisha kandi akanyenyeri 8/7 urwego wiyandikisha ukoresheje promo code yitwa city hari ama promo code abari menshi urebe yitwa city nibyo ariko wagira ikindi gisobanuro ashobora kuba yumva ibyo mubwira bidahagije wahamagara 0/8/2/3/9 iyo ni Gorilla Games ababettinga mukoresha internet ni wajata.com play Gorilla Games akadomo.com hari na application ya iOS EO na sa na application yo kuri Gorilla Games muri abagabo cyane kwiyandikisha mu byibuke no gukanda akanyenyeri 8/7 urwego ukiyandikisha ukoresheje promo code ya city yo wiyandikisha nibwo bikwemera kujya mu bantu bazagira amahirwe ushaka kumva baguhamagaye nanjye nigeze kugera gutya nibereye mu kazi cyo genda byibuka ari nijoro bona namerera mpamagaye naho natsindiye moto ariko ndayisuzugura bwa mbere ibwo ko bahamagara menya gatatu ariko ndareba nkabona none imibare ijya kuba uniform isa neza ukuntu mba ndayipikinze turavuganye bati watsindiye moto gutya na gutya sinabihakana ariko sinanabyemera ndanitahira ndiryamira ariko umunsi wabwiye ndavuga nti reka njye ha hantu bandangiye nta umenye umunsi mpinyuze naza no kubivuga mu rugo bakazanseka bavuga bati ibyo bya moto n'abateka moto ko nagezeyo nkabona ipikipiki ndi ku rutonde ahubwo nkatangira kwifuza imodoka yari aho ngaho vuga nti kuki atari jye bagiye gushyira muri
iri ya jeep bari nayo yari hari ya miliyoni 54 je bari kuma moto yimwe na magana ngaha ipiki yari manukanye se ipikipiki nayo se nyimanukana abapolisi barimo bareba umuntu uri ku ipikipiki idafite plaque idafite iki nta na casque nari ifite nazo nari ntarazigura ariko bakavuga ati uyu muntu wiyangoje kujya mu muhanda reka tumwihorere mwihorere ya uko rero ubwo niba mubwira hamwe na Gorilla Games batsindira ibihembo n'ibigutungure mukanya turaje rero utubwirizo mfube uko bizari zifashe kuri juru ya gatanu ndetse n'izo ntoranwa n'abantu babaye indashyikirwa n'impamvu kandi twagiye tubashyira kuri uwo mwanya none akaba ari karama cyane ku ikipe mfuye ku munsi wa gatanu ubwo nduvuga ngo imbere hari imikino ibiri ya shampiyona yari ihagaze ite tutse ko imfuye tureba muri shampiyona ya Super League muri shampiyona imfuye ni ugwatana kutamanuka aho urugamba rutoroshye n'ubu ngo buturazugarukaho ubwo rero twibutse uko byari byifashe duhere ku ntara cyangwa se duhere ku mfuye buriya kuko ikipe ari imbi imfube twahera kuri imfube kuko intoranwa zo n'ubundi ni inshingano baba bakagombye mu mfere twari twagiranye ko mwiza mwajya mu Masudi ntagungira Ubugesera kuri kabiri ndani Ubugesera utanga Eric wa polisi kuri gatatu Faustin Usengimana wa polisi kuri kane Musa Omar wa polisi kuri gatanu Hussein Eto wa Rayon Sport kuri gatandatu Rwabihi Placide wa APR ku munani Brezen Ishimwe wa Rayon Sport karindwi Ndarusanze Jean Claude wa Rutsiro wahushe penaliti ku icyenda mu gihe Jabe Man Ishimwe ku icumi wa APRFC yahakina Cedric Munyirangabo nawe akaba yakina ndumva ari ku ikipe rero y'imfube umutoza ni Gibukasa Gibukasa watsinzwe derby ari naho hantu yagombaga kuba nibora yakorera ya profit agasiga izina ryiza muri reyo niba ngo ubu ngubu ntabwo abafana ba reyo hari ikintu kizima bazibukiro Gibukasa cyane cyane wene mu makipe muri rusange no mu Rwanda n'amakipe yose ubona ko Gibukasa wumvise ngo Kiyovu yamuhaye nk'akazi APR yamuhaye akazi watungurwa ari Kigali yafashe Gibukasa byakugora kubyumva kubyakira polisi ifashe Gibukasa nabyo byagorana kuko numuntu ntabwo yigeze agaragaza ko kuko kuba abantu bavuga ngo rero yari mu bibazo abatoza n'ubundi kugira ngo ugaragaze ko uri ku rwego ruhanitse ntabwo bisaba ko urimo gukorera ahantu hashashe gusa ahubwo uburyo wowe muri ibyo bibazo n'abakinnyi n'ikibazo ubikuramo umusaruro ubwo rero Gibuka satoze ikipe imfuye ku munsi wa gatanu kuko yatsinzwe derby ubwo mwiza murya uravuze ko hajya umunyezamu wa Bugesera Masudi ntagungira yari matsi yatsinzwe n'ibitego ngo binga mu minota mu matsi mu gice cy'amasegonda make cyane bakiri ibitego bibiri byihuse bari batsinzwe n'ikipe ya Espoir ni nayo wariye byinshi ku iyo juru naho iburyo bwe wari wavuze ko hajya Dani wa Bugesera pe nawe nta kintu yari arimo arakina n'ubundi ibitego byacaga niho byanyuraga akaza kuri gatatu Rutanga twayobewe niba Rutanga zongera kugira forume akaba umukinnyi waba ngenderwaho byaraducanze biragoye ese twakire ko yarangiye arimo gukina nyine byo gukukuza rero kuzi Rutanga wateragaza kufura zijyanamo Rutanga wakataga amasantre ubundi Rutanga usigaye ubona na penaliti akayirwanira akayihusha ni Rutanga wabaye icyambu cyo kunyuraho amakipe nka bonaniwe no gufata ikipe nka Rutsiro utakiri wa kapiteni twabonaga muri Rayon Sport muri defense centrale waruvuze monde Faustin Usengimana na Musa Omar rwose kuko niyo defense ya trebiche cyane uzi ko Rutsiro yicurikiye ikibuga nuko washiriza penalty ebyiri abanyarutsiro wundi bari kuba polisi bayinyagiye nka bitatu bine ni ikipe twavuga ko itari ifite umutoza ku munsi bakinagaho ko yari afite umutoza Ramazan Nkunzi Ngoma umutoza abazamu sandwa umutoza abazamu ariko nari iyo kipe yari yakinye ifite aba defense ri batanu kuko iryo usanga Musa Omar yari arimo Saimane Eric yari arimo Faustin Usengimana yari arimo kongeraho Radu ku ruhande rumwe ariko nka pisto y'iburyo na pisto y'ibumoso Rutanga Eric urumva ko ni aba defense ri batanu umukasire twabonye ari Eto wa Rayon Sport nacyo gitego batsinze harantu yagombye ati se gukore ni kosa base cyangwa se akawumwambura akawurenza kuko urumva risque yigeze afatamo namba yaramuherekeje impassivity yaramureberaga gusa yeye kumurebera yari danger mu rugo rw'amahina bakora kombinezo narage ubwo yakira gatandatu mu gihe hagati ku bandi kwa buhihi nawe yari yakabirijwe ku muri match ya polisi ariko aje ku mukino nyirizina yangana avama asimbuwe ku minota 55 y'ici cyambere hanyuma ku mpande hariya mu busatirizi Brezen Ishimwe Rayon Sport ariko bano barwa buhimo by'ukuri abari ku rwego rwa APR cyangwa ni kubamo kuri kubamo ashaka kubaye ku rwego rwa APR ariko atari ku rwego rw'imikino ikomeye APR yakina kuko byanze kunze ntabwo twavuga ko ari umukinnyi wabanza nk'uko sefu ari umukinnyi tuvuga tuti sefu ku mwanya we ni ntayegayizwa ariko Rwabihi ni umukinnyi yego gusa ariko se ku mukino nk'uyu nguyu ushoke yabyitwaramo neza kuko twabonye kwitwa nka Ruboneka Bosco twashyize kuri gatandatu mu ikipe y'intoranwa uyu amaze kujya kuri hoteli y'iki y'imikino muri rusange no mu Rwanda ikintu gikomeye yes ubwo ngubwo abandi
ya harimo Ndarusanze Jean Claude washije na penalty washije penalty niwe watumye police itandagazwa ndaruno umuntu ufite experience ubundi imyaka afite mu mupira niyo wafite hano mu Rwanda kunyiza muri za Yesu Kigali nandi akabona penalty nkariya niwe wakagombye gukora ikinyuranyo aho bigeze kuri Ndarusanze kandi twavuga ko uko championnat yatangiye atsinda tuvuga ko Ndarusanze yagarutse yabaye ndaruwo ku munsi wa mbere hari wa championnat nyuma ntiyongiye kuboneka undi undi rero ni Jabeli Manishimwe nawe ino match niho agombaga buri aho Jabeli yavuga ngo yakina na police yageze gute ariko match ya izi nini Rayo naho wagombye kumupimira ani naho umuntu nko kuri derby y'umushatsi ukamubura rero ni kukubwira ngo numavuye numushyiramo azabura apermiso kama Champions League muzamushaka mu mutegereze mu muburi kuko umukinyi nyawe umubona ku mukino ukomeye cyane niho akorera ikinyo none ikindi kandi ugasanga Jabeno wakwiye ugomba kuba ku mwanya kinaho niho ugomba kuba yobora icyo yobora ikipe ya perimikinire yayo buri kintu cyose akaba yari we wakiyobora ariko twaje gusanga Jabeli kuwo munsi atarabonekaga kuko namaze imota 28 ishakisha Jabeli ko yakora kuri ballon nahebye abandi kugira ngo iyo kipe imfure yuzure na Borussia nawe yahushe penalty se nawe ntago yarahagaze neza ubwo rero nyine intoranwa zatozwa na Adil kuko gutsinda derby ubwabyo babihagije kugira ngo noneho derby nk'ibihe byose yagomba kumushyira mu gutoza imfube cyangwa se ubundi niyo ya derby cyo arimaze kwa rukumenya kubatoza ni kujya mu mfube cyangwa se na Bukasiya za gutsinda no niyo ari kuba ari mu ntora ya ubwo rero abari umutoza ariko muri izi mwikipe imfube uzajya yigura abakinnyi twasanze ari Tom Penzi nyuma yuko agaragaye nyuma ya derby arimo ajugunya amafaranga mu kirere akirana nayo wundi bira nibikorwa tutabuye tumenyere ku bantu banyabwenge ba uva yuri nko mu ikipe nkape haruko nari bintu tutaba tutatekereza twumva wagombye kuri umuntu ukuze ariko ahubwo nahoze nte akakadogo urakibuka ka pasi kamwe gacuza mitu yambo kabibonye iriya video kararira kabati ni gutumuna nyambura akaba ari gukera n'amafaranga nanjye nabibonye iriya video bintera kwibaza kuko ahanini hari indirimbo rayibuka niyande wajya gari mati mafaranga turatunga akatunya mu myanya y'intoki kuko kuba wagaragaza amafaranga muri buriya buryo umunsi yabuze ka video gashaka kuba kagaruka kakaba kaguhiye uramutsuhuye n'ikibazo kandi ibintu byo muri RDS n'uvise ni waho zubimbira si ibintu byo muri internet naza ngo biraramba imyaka nka 40 cyane rwose ndibuka n'uwikiye kimwe ninde ni 50 cent iyo kuba ati nta mafaranga afite n'abageze mu nteko ni ari mu senateur afu ariko 50 cent amafaranga abagaragaza umuntu uze mu video ayakura umuhamagaza dusobanuye kuko ni amakorano cyangwa se n'amafaranga ya nyayo imagine yavuga ati yabari bakina gusa noneho 50 cents 50 cents nk'igihe yamavuga ati nta mafaranga ndimo mbona mu iki gihe ati ni gute yakina kandi yagenda gukoresha iki amafaranga yagaragaza naha ngaha nyine byarantunguye ayo nange byo ntabwo mba no undi w'ibuntu ari nko muri aperi bumva hari imbago ziko nka Kwizera Olivier yigeze nawe kwifotoza n'amafaranga akavuga ngo nta mabanki ngari hano ngo mu Rwanda ntabwo byibuka sino kubaba muri apa abantu ntibasetse muri rusange mu buzima busanzwe mpamvu tuvuga peri buzi ko n'umuyobozi wayo aherutse muri sifu ishize kuvuga ko discipline mbere na mbere kaho kugira ngo batakaze discipline batakaza n'igikombe harata abantu bose bumiwe n'urwenya rwa weekend ubwo rero niwe wajya ugurira abakinnyi zamfube noneho yatikipe imfube twari tubonye aho kuvuza ko kantu nk'umuntu wenda afitiye nk'ideni bararira ahubwo bakibaza tese abantu benshi batekereza ese ni ingufu azikura heza kuba yambura abantu akigendera bizarangira bite ese azihabwa haraba muri inyuma nyine bamusunika babimufashamo cyangwa kadusuzi yakaremye rero yakaremye yihangane video akomeza karebe yiyakire nyine kadogo niko tugunda kumwita igihe cyose yiyimaga abandi bayabyiniramo kayo ngoko yes ubwo bimeze bite rero ahandi ubwo twari tugeze ku ntoranwa Adil kuba yatsinze derby abantu bivuga ngo derby ngo byagenze ngo yarushijwe oya derby ntikinwa ni ukuyitsinda ikivuyemo ni icyo nicyo nabonye abafana bakomeza kuvuga ngo urumva ngo penalty ngo cyangwa ngo siyo uzi kuri penalty y'umusifuzi ayitanga nabwo ntabwo twari kubinyomoza yatayitanga nabwo ntabwo twari kubinyomoza ni ibintu nzagisyo ziba ziri hagati na hagati ahanini jaburu kuko hari abantu bakubwira ngo urumva ngo n'umupira ngo yahungura yarawe udeviye ngo ariko ngo asigana ikirenge ngo urangwa yari gombaga ngo no kujya kuwutera wenda ngo yashobora kugenda ngo kandi ubwo yamubyize aha no rwitwazo nkeka rwa derby nyine kuko ibifite ubukana reka tugaruke wenda inyuma gato uyu kacyaje muhaje abantu uze abantu kuri social media kuno arimo gutukana cyane nabonye abanyamakuru bo bibasiwe cyane ngo rwose ngo bananiwe kuvuga ukuri ngo reka
nuko ngo ibintu nk'ibi bizahoraho mu mupira ahubwo giye kirundwanya nuko bitankundira ntafite ndi ku rwego ndi muto cyane ugeranyije n'icyo kintu ni ibintu by'ikorana buhanga biri kuza mu mupira naba mbishyize ku ruhande ukomeza kuba gakondo abantu bagakomeza nibo musifuzi uko yabibonye kabari bwo bushishozi ahubwo hakiyongera ibihano by'abasifuzi giye byagaragara ko mu byukuri barengere akaba yahanwa nk'ubuzima bwe bwose akaba yakubita nka sezeshanu baza bakavuga batabuduru twasanze yari hariya yararengereye nukubera ko ari kintu Michel yakoze cyari kibi bahanaga abasifuzi bakabibika ntagira umuntu umenye umusifuzi ngakaba yarahanwe bizwi n'abamuhanye nawe abaturage batabizi cyangwa ngo kugusa ariko nyine biratsindwa n'ibyo twari dukomojeho n'abafana ba Rayon mugire fair play mwemere ko APR yatsinze rwose ahubwo mu yubahe yabatsinze nkuko namwe mwayitsinda cyangwa muzana yitsinda reka tuze City Radio FM ari tukivuga ku kintu cy'uko derby itsindwa kakantu ba nahoze mbona mu bantu basirikiriza muhajiri ya penalty barayimuhaye ari muri APR acenga gutya sizi umuntu akozeho abaratumbaje abagwe ni Faustin yacenze bwa nyuma amukora ahita yindukira ya none se cyagihe Rayo bayiha penalty ku munota wa nyuma ari Dodos azamuye igitambaro uzi APR ngo babirwaye igihe kingana nicyo tuvuga rero ku mpande zombi ikibaye bajye bacyakira siritu ko match nk'iyi iba ireberwa mu maranga mutima kurusha uko yareberwa mu kindi niho handi umuntu yakwifuza ko n'ikipi itsinda niyo yaba yarushije akumva bihagije kandi akabibyina abantu bajye babyakira kandi barebe kuri angle zose hano abantu bakwiye kwibanda kuki kumenya ese byafiye kurenza ko basesengura ikosa ryabaye rimwe gusa kuko n'umukino wamaze minota 94 bamakosa atandukanye kuki batagaruka ku makosa yandi bakahugira kuki ku ikosa rimwe rya penalty twabigarutse tuva tuti igihe cya muhajiri byo byagenze gute ese mbere yaho ya penalty of ya Sarpongo ho yaremerwaga ni kino kigaragara cyane kubijyanye n'iki kubijyanye na derby yariyo yose shoke yose haba Barcelona cyangwa se Barcelone naho bizarangira harimo litige uzi ko niherutse ubushize ubona ko match yarangiye Modric ashwana na Pique bashaka no kurwana Pique avuga ati bongeye minota 4 hari umunota umwe umusifuzi ariye ibaza kuvuga ngo umunota umwe bongeyeho mwakinye 99 ati umunota umwe ntago tuwukinye Modric ati ariko wowe uhora uburana gusa urumva rero ni ibintu bihora bigira gute bigaruka n'ubundi mu bitekerezo na my emotion Adiri yubahwe rero ubwo kuri ko derby yarayitsinze Adiri n'umwe batoza gye simwemera ubushobozi pe ntakubeshye niba ibyo twumva habwa muri APR ariko yagendaga kubitwa na Gor Mahia yabuze n'imyambaro kurya ari ntambara nta mwitozo bakoze haranahise mbona ku rwego rwe narwo ruri hasi ugereranyije n'icyo yibavuga ngo amwitezo kubujyana mu matsinda ariwe biracyari byagombye kuba amatsinda bwa zabagezamo ntabwo tuba tuzi uko yitwa yariyo ariko niba ari ya Champions League iminsi irahari n'ubu natwe dutegereze tombora n'ejo bundi champion irarangira kuri 2022 amakipe agomba kuba yageze muri CAF bitarengeje itariki 30 z'uko kwezi ubwo tombora izaza mu gihe kizakurikiraho kubita inzira hari uzasanga abantu barimo batitira jyewe kuba yavuga ngo natsinze ikipe zidakoraho birumvikana ikipe nyinshi ziraguhuzagurika cyane urareba nka Police ukabura iki kina mu kibuga wareba ugasanga ikipe nka Espoir ahubwo na Rutsiro na za Marine zirarusha izo zitwa ko ari inkuru wajya muri iki uvuga asanga ni imyiryane bimeze nk'isenene bari kuryana hagati yabo n'ibiri hanze bitaboroheye birimo amikoro n'ibiki nubwo ngo ayo makipe utayatsinda ninde amakipe bariyo hatariho arwana no kubaho ugasanga za Mukura akarere karimo guti amafaranga ntari kuza abandi bavuga ati se mbenya tanze mu nyishyu muzayanyishyure ko ubushize byatinze ugasanga nibyo nize ikipe ziri stable wavuga ngo ni Rayon Sports nyine iri kuryana nayo hagati ukabona byakomeye amikoro ntahari bamwe bigijwe yo abagiraga amikoro nyine utafashe nk'abo bantu ngo ubakubite aha nahoze wabutegereje nahoze ntekereza wenda tuzaba turi umutoza Adiri icyo azakora mu rushanwa nyafurika niho honyine abantu batazafata umutoza bamwita igitangaza nkuko yabanje kuremerwa CV ajya kuza batubwira ko afite UEFA Pro kuko ndagwa nk'urugero uribuka ikipe Rayon Sports itwaye igikombe cya Champions pangura mu 13 ikipe ya PFC APR natwe tugomba gutwara kino gikombe cyaraducitse yita ifata effectif Rayon Sports ikoramo nk'abatandatu babanzamo ibira bajyanye sezikurikiyeho APR yatwaye igikombe champion itarangiye haburaga imikino ingana ine ariko icyo gihe hari mu kinyo cyo munota 7 hagati ikipe ya mbere APR n'ikipe Rayon Sports yari ya kabiri
urumva ko byanze kunze nubundi Rayon Sports yasahuwa abakinyi bari hafi muatsiye cyangwa icya kabiri cy'abakinyi babanzagamo kandi banakomeye nubundi yongeye igira gute ibi ya kabiri aha rero nono irego champion ugasanga uyu mwaka w'imikino ikipe ya APR magenga ntabwo iratsindwa nta nubwo irananganye ariko imikino twavuga tuti iroroshye niyo yagorwaga nayo uko yatangiye ugasanga siko inasoza magenga yanga ugasanga kuko ni ikipe iributse nuko icyo turi kwivugira APR uburyo yubakitse uburyo twumva ama budget ikoresha kirakito yagombye kuba atari ikipe itsinda Espoir kuri Burembe ku munota wa 90 wa nyuma mu rwinyongera yagombye kuba ari ikipe ya yiyunyuguje no kuri derby wenda twabyumva bora derby ikipe zikiyahura nandi Tottenham na Arsenal bakinuka bikakugora ka Crystal Palace kakaza kagahagama Chelsea kuko ari derby ibyo byo bavuga none hari derby nk'iyi ibiganisha ku makipe y'ibihe byose y'ibikombe hari uko yakinuka ariko kose niyo mpamvu twavuga tuti Adili niwe mutoza w'intorano uko byagenda kose ubwo rari ari atoza nizamu harimo Nizamarimo gahungu wa polisi wakuyemo penalite ebyiri Rugirayo Hassani wa AS Kigali kuri kabiri rwose ngo yarafashije cyane abasore ba Marine baramugurukanye biko biranga birananirana aravuga ati nta gitego kiri butsindwe Mujyanama Fidele kuri gatatu wa Rayon Sports nawe rwose ku munsi Hanyuma muri Central kandi Karera Hassan wa AS Kigali wanatanze insinzi ku ikipe ya Marine igitego kimwe yatsinze rero kimuhesha kuba nawe yaba yicaye muri Central kumwe na Ange Mutsinzi wa APR mu gihe kuri gatatu ni ruboneka Bosco wa APR FC ruboneka yaratwemeshe ino sezo muri rusange numwe bakinye bari kuzamuka volume rwose y'imikinire ye yari sawa hanyuma kuri karindwi ni Manase mutatu wa Manase yaracenze ubwo umutoza zo gukorera mukura mu avuyemo niho ibintu bisa naho byahinduye APR se isa nkaho igarutse muri control no kugira ngo n'ibyo bigitego kiboneke ni pressure barimo bashyira kuri adversaire kuko yari yamaze kureka ibintu byo kubataka Numero 8 Martin Fabrice wa Police nubwo ikipe ya Police yakinaga mwugo buryo ariko niwe musore twavuga ko yigaragaje rwose kurenza bagenzi be nde Martin Fabrice ku 9 ni Issa Akor wa Espoir watsinze ibitego bibiri kuwo munsi hanyuma muri defense wambwiye ko harimo amanzi nande harimo umutsinzi yanje na Karera na Karera se n'utsinze n'igitego cya Kigali hanyuma ishimwa ni seti ku 10 Musero wagiyemo ku nota 88 89 agahita atsinda igitego igitego rwose twavuga ko ari ni exploit individuel uko yafashe umupira uko yagiye acenga abakinnyi akabarundanya naho yateye rwose ukabona ko ntago ari ibintu byamugoye byari bimurimo hanyuma nimero 11 ni Ruvumbo wa Rayon Sports rwose niyo mukinnyi rwose kuri wa ruhande wigaragaje no muri rusange umukino wose Ruvumbo nakoreye uwo muntu wabagagoye cyane abadefense ekipe ya APR FC ubwo rero Adir nk'umutoza w'intoranwa ndumva ari ibyo ngibyo rero kubijyana n'ikipe y'intoranwa y'umunsi wa gatanu wa shampiyona okay. Nibyo ubundi duhite dukomeza n'andi makuru agiye atandukanye mu kanya gato cyane tugenda tuyanyuramo mu yindi mikino hari icyo ufitira mu yindi mikino tugaruka gato kuri shampiyona mu hari shampiyona kuko nabonaga hari igihugu y'umukino w'amagare yasubitswe yagomba kuba mu mezi iki cy'umweru champion amagari yasubitswe kubera covid aho yazi kugomba kunyura hashobora kuba hari mu biguma mu karere cyane rwose ariko hari na champion ya handball nibyo ra oya ntabwo ari champion n'imikino
yo kwibuka mu mukino wa handball baro yiteguye kwibuka aba sportifs abantu afite inyo bahuriye no mukino wa handball bazize genocide yakorewe batutsi mu 1994 hari mikino rero kwa gatatu no ku cyumweru gahunda irahari keretse wenda habayeho kintu cyo kuba yasubikwa cyangwa se ariko ni nyine ni impungengeze hari bitewe n'iyi covid ariko nka polisi hari n'ikipe ya gikondo ya kaminuza yaho hari yahoze yitwa CFB ubwo za kaminuza yihuye za APR izo zose zaba zikina zinyuranamo kwa gatandatu kuri stade amahoro amafinale ibibuga bikinirwamo ino mikino ya handball n'undi ntabafana bahari ni Remera hahoze ari hitwa muri Kiye no kuri stade amahoro waruvuze ngo yamagari yavuyeho rwanasigaye Kigali Peace Marathon yo bimeze bitse rero abayifuza kuzayikina nuko bagomba kuba bakwipimisha corona abari abiyandikishije kuzakina wenda nka Run for Fun yayo yo kwikwishimisha yabo cyangwa n'abakinnyi bose rusange Run for Fun akaza half marathon na marathon rusange byari nuko ipimisha kuno munsi no kumunsi wejo kuri stade amahoro okishyo nyine ayo madora 50 y'ikiguzi cyo kwipima hagataho kandi nyine bwo ngo bakaba kiganira bure ko abatayabona bazayitabira babafasha abatabona icyo kiguzi icyayo mafaranga niwe 50 muri rusange ndumva bashaka ko bafashwa kugira ngo bapime bafashwa nande inzego zibishinzwe bazaya tubibona kuri The New Times okay ubwo no kuvuga ngo gese imbyumvise neza tuvuge ndashaka kusiganwa mbuze 50,000 zo kwipimisha bizagenda bite ubwo Raf n'abandi babishinzwe bashaka kureba akavuga ati kanaka wenda ni umukinyiri runaka ahubwo ni kubakinyiri bakinye ni kubakinyiri bakinyi ntawe babona ekizi za atletisme abakinnyi benshi babakenye ntabwo ari ku rwego rwo kubona 50,000 byo kwipimisha biragoye kuko iyo urebye usanga n'amakrebe yitabiye bakinamo amakrebe ahemba nangahe se ya atletisme hano mu Rwanda ni makeye nk'uko yaba ari yari hakurya uzamuka ujya mu karere ka Rubavu n'ikipe ya APR andi rwose bisa naho byabigoye cyane ubwo rero ni irushanwa rigomba kuzaba ku cyumweru Kigali Peace Marathon impuzamahanga kandi cyane harimo bakinnyi se uzi bazaryitabira maginga bagomba kwiyandikisha kuzagufata za dosari ku munsi w'ejo n'ibindi byangombwa bisabwa okay yeye riba niwe nandi makuru kuvuga hano mu Rwanda mbere atari y'umupira mu Rwanda yarayo ngana ari mfite turaje tujye mu mupira w'amaguru turebe ukuntu byari byifashe makipe arimo guhatanira kutamanuka byo ntago bizi ariko ndacyahagaze hehe ku cyitwa amahindura Kigali Peace Marathon reka tuzi rero kubona ibyo uri kuvuga ntabwo bihuriye n'ibitangazo ryara muri urwo rwego ngo buri wese azirengera ku kiguzi cyo kwipimisha umuntu ariko mfite ahangaha nuko kandi ari itangazo rya rafu ndi kubona hano risimweho na witwa Mubirigi Fidel Maitre perezida wa Rwanda Athletics Federation imikino yo ni ku cyumweru yaba half marathon na Run for Fun bose umuntu yaba nabo abandi baza kwiruka nka marato binezeza nabo bagomba kwipimisha ya ubwo nuko bimeze rero kuko ntawe uzajya amatipimishije n'ubundi ahubwo mwebwe muzipimisha rya abanyamakuru ndabona ari gahunda ari no munsi nejo kuva saa moya kujya ku isaha saa 11 z'umugoroba yes ngibyo nguko katuze Yes twakomeje rero. Twakomeje tujye mu mupira w'amaguru. Shampiyona y'Imfube rero byagize gutya bashaka kutamanuka. Amakipe menshi yarigaragaje. Ni imikino itatu yabaye. Kuko umukino wo mu guzi ikipe ya Tencel. Ese kuki utabaye? Ese manga ntiwabaye. Ngo bageze no ku kibuga. Bahageze bari mu kibuga mw'indani. Minota 20 rwose bayimaze mu kibuga. Gicya ntunguye ntukizi. Nuko nabonye ngo match ntikibaye. Ikipe ya Muhanga yinjiye mu karere ifite uburenganzira bwo kukinjiramo bana yemere ko nta n'umufana ubujye ku kibuga uko nayibonye ku gihe ahubwo ikipe Muhanga ifite uburenganzira bwo gusohoka mu karere ka Muhanga noneho yandika yanditse isaba
pass yo kwinjiramo ishako yaraje tari yayibona ahubwo yes birashoboka ariko icyabaye cyari cyo cyose izi match zigomba zari amakipe y'irubavu akinira irubavu kubera bo bari muri guma mu karere firwa fizazikurayo izizane hagubizi nicyo munaza kwitega kuko ahangaha mu yandi ko bimeze gene nari nabyumvise ko bazazitegera bazazikurayo zibakaza bakazitaho kuko ku munsi wejo byarujije kuko championnat igira buri mikino ingahe irabura imikino ibiri byarurujije ku munsi wejo kuko nuko ngo umunyamabanga nshingwa y'ikorwa karere ka Rubavu yatanzwe urengaze ku mukino wakinwa ariko no vice mayor kuko mayor we amaze iminsi muri konje wati ntago umukino za kuba gahunda no kujya gute mayor wa Rubavu se ko yibera hano mu mugi ubwo yari muri konje abayibera arakwirebera si hatuye ubwo rero nyine kwari kubahiriza nyine ingamba nshya zaba zashyizweho kwirinda covid 19 umukino rero nubwo bagiye baganira rwose saa cyenda na 20 kuko impamvu ndi kukubwira ngo amakipe yose agomba gukina irino ubona nka APR na Marine nihuye byo polisi na espoir ni Bugesera ariko urishobora ko polisi na espoir batari buzabe bajya irusini siri Oya. Bugesera na AS Kigali ni Bugesera. Nundi ntabwo byagombaga kuzabera n'ubusanzwe. Rutsiro na Rayon. Rayon Sport. Iyi match rero nubwo bavuga izabera Rubavu ariko sindi kwemera ko ari Rubavu washobora kuzakinira nk'umusanzwe. Turaza kubaza Ngarambe François Xavier ni umusifuzi uzayisifura. Ariko umuntu witwa Mugabe Eric n'umutesi Alice. Gusa hagatanga cyagaragaye yuko nta communication kurabona n'abasohoye karandiriye niba match yeje itarabaye gahunda isohotse y'abasifuzi ikerekana umukino uzabera ko umukino uzabera Rubavu kandi hari undi wari utahabereye aha ngahumva ko bahajemo urujijo urumva rero ni ikibazo gikomeye kuko niba inzego z'akarere zivuga ati twetwe nyamara Rutsiro na Reyo ntabwo nayo izahabera kuko Rutsiro ikinira Rubavu kandi Rubavu none se Rayon Sport yatse rushya karuhabwe kagira Rubavu bahagira ati match ntiba yegezeyo yabifite n'urwo gusohokamo nyine ubwo zombi ihageze se none match ntibe kandi designation y'abasifuzi yasose nk'uko bivuga ariko na n'ubu ngubu bacyagaragaza ko umukino uzabera hehe mu karere ka Rubavu hanyuma uwa itense bazawe mara wujyana handi kandi hari undi mukino uzabera Rubavu Rubavu se umukino w'uheze uzahabera Rutsiro ntabwo izakinira na Rayon Sport na nakwirwavu n'asandoruvuze itenseri na itenseri kandi gomba gukina na AS Kigali na AS Kigali bambe na Kiyovu hano kumumena muri ku cyumweru urumva rero biracyari mu rujijo kuko ni imikino agomba kugira gute kugaragaza uko izakina na n'ubu ntago turabyumva mu buryo butomoye kuko no kuvuga ngo uretse akarere ka Rubavu ariko urwego nka Ferwafa gwararyamye oya gwararyamye n'isurwa fere ntabwo itegeka uturere oya ntabwo kuvuga ngo kudutegeka iyo communication kugira ngo none se n'ibikipe ituruka intuze ituruka ituruka imwe imuhanga ikazagera irubavu kuri stade kuri stade none se niba ari amafaranga bari bakoresheje bitegura umukino barayasubizwa ibyo ngibyo byo kuyasubizwa cyangwa kutayasubizwa ntawe uzi ibyo ari byo urumva rero nicyo mvuga nti Ferwafa nayo bisa naho yagiye aryama hari ibyemezo bimwe na bimwe byabaga bikomeye ariko tutigeze tubona hari icyo Ferwafa ivugaho reka dutegereze rero ubwo ngubwo match ntiyabaye nyine ya Etenseri yagombaga kwakira Muhanga abantu banabona ko Etenseri iri bunatsinde ahubwo ihuye reka tuhaje byari bimeze bite kumumena byari byifashe bite ya bose Yes ubwo rero twarimo tuvuga kuri match zabaye ejo urumva match zigira ziri cyangwa ba Mukura ikina na Gasogi United Mukura icurika ikibuga possession de ball 53 kuri 47 niko byari bimeze ntabwo wabibonye se dangerous attack 79 kuri 81 amashoti
on target anga koma na gasoji tayari nugu kura tano ya mukura koroneri chumi za gasoji kuri eshanu za mukura imachare kribu posisi ya istiri ya mukura ichumi kure nye posisi wa mugani ni istiri ya mukura kubachere aliku ni machi bisanga wanganya gamukura ya zamu tinshuri jana chumi neshesha tu yambo kijuka mukabiri mje gasoji ya zamu tinshuri jana nichenda ariko icyavuyemo ni kimwe kuri kimwe mukuru yatsinze igitego ku munota 63 ndumva rena rimwe ku munota 72 gasogera kishyura ukoreje gukiramo ikindi gitego ariko bakirega kurarira match irangira gutyo amakipe yombi yifuzaga aya manota hasi hejuru cyane birangira rero ntayo iyacyuye ziyanganije nubwo wenda nta niyo byaranje cyane muri zose buriya yari gutsinda byari kuba byiza kurusha ubwo rero mukura abantu bati baramanuka ariko babwira nti mwamanutse mukayireka ko mukura nkuko gorera yitonda ahubwo gora ntiyatsinzwe na Kiyovu ubushize musanze ntiyitanditse bibiri kuko musanze jo yiteye bibiri inayirusha rwose yirusha kira kitu musanze ibikipe igize garantie yo kwita kimanutse 12 matematiko ma ntabwo ikipe ya kabiri turutse inyuma yazayifata musanze ubwo iba ibonye iyo garantie ejo Kiyovu na Sunrise bagwa miswi ubusa ku busa ahangaha niho nakomeje kugaruka kuri ya nubwo mu post Kiyovu yari yagumanye umupira 5-5% attack 100 ziri dangerous 100 na zirindwi koroneri zirindwi kuresha tu amashot 18-5 byose yari iri hejuru Kiyovu ariko nta gitego yabonye yagize 10 ariko nayo 10 biragoye kugira ngo tayari yamaze gukatisha kuba itamanuka kuko no kuvuga ngo ikipe nka mukura afite 5 none se itsinze imatch ebyiri kandi hari match ebyiri hari match ebyiri yagira 11 niyo mpamvu Kiyovu keretse inganije nka match itaha ariko byaterwa n'izindi kubera ko harimo kombinezo nyinshi impamvu Kiyovu avuga ko ntaho yajya no kubera kombinezo nyinshi zirimo aho ngaho zatuma hari nibura ahantu hamwe yabitege nk'ahantu nka 5 cyarimo ishobora gutegera ko wenda match zitaha iyi ni idatsinda gutyo kuko angaha muri ino championa y'imfube wiboke ko hakiyovu ifite tenseri ku cyumweru hari akumumena umva se nkubwo ngubwo banganije gusa Kiyovu yabihagije shuvune yatsindwa etenseri yahita igira 9 ariko atanse etenseri shaka gutsinda muhanga ikagira 12 no mpamvu Kiyovu itegetswe kuba yanganya nibura iryo nota tundi tari ko byumva aho hantu nimo nabyumva kuko turebeyeho kuri izo match reka nkoye nka gorira ifite 7 izakira mukura gorira ifite 7 izakira mukura none se mukura itsinze gorira yatigira 8 ikazatsinda na muhanga hagira 11 gorira nayo yazatsinda match yayo yazakiramo Sunrise yatigira 10 yatigira 10 Sunrise ifite 6 oya kombinezo zose zemeza ko Kiyovu kubera ko zizahurizo kipe Kiyovu ntabwo ikimanutse ikipe ebyiri nazo zitize ibyizeye kubera ko hari kombinezo zindi zizahuza ayo makipe muri matematike nka gorira na Sunrise ku munsi wa nyuma wa shampiyona ni ukuvuga ngo aho ngaho gorira izaba isabwa niyo yaba yatsinzwe na mukura gorira itsinze umukino nayo ntabwo izaba ikimanutse kuko icyo gihe bizaba bivuga ko irushije Sunrise kuko gorira ifite 7 ahita igira 10 Sunrise niyo yaba yatsinze imwe muri match zayo harimo izakiramo Musanze Nyagatare ku cyumweru turi yumvute se ubwo match ya Musanze na Sunrise nuko nabonye ku munsi wa chipe ya Sunrise nayo yasaga nayo ikina match inganya ni chipe ishaka gutsinda bise ko natari mwe yabonye naryo tukavuga ko ari rihire kuri yo ko yatsindwa byari we bibi Sunrise se butwizere ko Musanze izayivaho kuko nubwo ntago numva uburyo Sunrise yaza gushakishiriza kumena kwa gorira yananiwe iwayo kuri Musanze Sunrise igomba kwiyahura kuri nya kuko yibeshye ishobora kunganya izima kuko ibaze nkubwo Sunrise inganyije na Musanze wakwizera ko izatsinda gorira hano se ku kinini hakura ari nota rimwe ryo kunganya byateranye bikaba bigize 8 ahangaha kandi bikayishyirishamo ku bitego niyo Musanze niyo iyo gorira banganya niyo yaba yaratsinzwe na mukuru ariko ikanganya na Sunrise cyo gihe head to head bareba n'ibitego cyo gihe kandi gorira n'umwe makipe yagiye yataka afite ibitego byinshi aho yatsinze haba muhanga bibiri haba ibatsinda gasoji bari bafite attack ikomeye ntabwo bayitsinze baranganyije ariko ni bibiri umva attack ya birakomeye haraho banyagiye tenseri niba ari bine urumva ko bo bafite ibitego byinshi cyane abantu bo muri gorira niyo mpamvu ibi bintu byose gorira birayatanja niyo yanga ishobora no kunganya match imwe muzisigaje ebyiri
ntimanuke ikagira umunani ariko icyo gihe byabisaba ko Musanze itatsinzwe na Sunrise Sunrise igomba kwiyahura kuri Musanze ni kwiyahura n'ubwiyahuzi abantu ba Sunrise baramutse badatsinze Musanze ikipisha ko ari nayo igenda huko nuko abantu batari kubibona yirebye usanga Majinga ucunze ku mibare n'imikino isigaye ubona amakipe ari mu kangaratete harimo Sunrise harimo Gasogi n'ikipe ya Etenseri na Mukura Mukura nkurikije imikino ifite ibiri kandi ndumva izakira mu rugo yose oya hari izakina ku mumena ku cyumweru ntumvaga mu kandi monaka accreditation yose izakira na Gorilla ku cyumweru ariko noneho Gorilla no guterura nka kubita hasi Gasogi yancitse ariko ntabwo Gorilla izancika Nu se gurii gucitse kaba kabaye rero gurii ncitse kaba kabaye uko gurii ncitse naba nsigaye bigoranye wayese muhanga naba nsigaye gutsinda muhanga ngagira umunani hasigara nizera ko Sunrise itatsinze imwe muri matches zayo Nuvuga ngo Sunrise ikaba yanganyije wenda na Musanze gurii kayitsinda ubucyo gihe nuko ngo Mukura yabya bivuye mu ntoki ibirireba yabitangiye kuvuga ngo izindi zinkorera feri ariko bikiza buri kipe iracyifitiye nicyo kiza aho bigeza aha buri kipe iracyifitiye ibintu byose kumeza n'izinanirwa aba Mukura rero ubu ngo uzi hoteli barayemo se aho bari burare se urahazi naho zararejo none se iyo barayemo itandukanye niyo barayemo bitegura match ya Gasogi ahubwo nge ari ngewe nabwira bakarara hanze kuko bagiye kuri muri hoteli bashaka ko baryoherwa n'ibirimo aka championa amfetero kigaragara imibare yo kumanuka nkuko bivuze irashoboka kuri Sunrise Etincelles nayo ibare rega Etincelles ishobora gutsindwa na Kiyovu ku cyumweru hano kumumena none si yitsinze kuko nka match iza kuba ahubwo ikintu ndikubaza hari match izaba mbere yagorera na Mukuriza basasita mu kadomo kubera ko hari indi match izaba iri buhabe bere Habwo izi match rero Zazireba zombi zikwiye kuba amasaha ibintu bigeze Oya niyo bitabamwe kuko aha ngaha biragoye bo ni ikintu kimwe baharanira kuzishyira amasamwe cyangwa taramwe ntacyo byahindura kuko nka Gorilla na Mukura n'umundi ntacyo byakwaffectinga kuri Kiyovu na Etincelles kubera ko hari cyarimo ubwo Jurune ya nyuma niyo yazakenerwa rimwe kuko Jurune ya nyuma impamvu Wendano ntandi nagikombe n'undi nazakagombye nazo kujya koko nko kwivuze uzi kare byo nagombye gukinirwa isaha imwe ariko ikibazo kibibuga kikaza gutezamo yaba kwibuga birahari ubuga byaboneka ni hatari pe hatari nkubwiza ukuri ubwo nduvuga ngo Mukura Gasogi dore Mukura ifite 5 Gasogi Etincelles Sunrise atandatu urumva rero iyi juru nigiye kuza nizasiga Eka kuri no juru nigiye kuza ishaka kuzaba yakemuye ibizabandira juru ne yanyu voilà hari byinshi bizakemukira kuri iki cyumweru kuko niho bazakina kuko iyo ndege nsanga nka Gasogi gutakaza bisa naho yatakaje Gasogi ni umukino wa gatatu ikipe ya Gasogi idatsinda inganyije muri mwitsinda kandi muhanga ishobora kwizirika nabyo ntawe wabimenye cyane twikumva ko muhanga ijoko yo gutikazirika by'umupira ntawe umenye ibyawo na muhanga twe twahaye twavuze ko tenze ishobora kuba yitsinda nishaka kutayitsinda urumva ko rero ibintu kugera ku mikino ibiri ya nyuma bisa nabi ariko mvuga nti uno mukino wo ku cyumweru ni uzasiga ishusho ya nyayo yuko amakipe ashobora kuba yazamanuka imikino yuko imeze hari na match muri Super League zizakinwa zo ejo hari mu sitiri kwa kangahe kwa gatanu ejo rero hari match championa umunsi ubanziriza wa nyuma urugamba rw'ibitego ku makipe ashaka igikombe cya championa aperibwa na AS Kigali kuko aperi zakira Marine Huye uwitwa Gakuru Steven uzayobora iyo match urabivuga iki match ape na Marine nuko mengo ni 4-5 nge nduva ari hagati ya 4-5 kuko urugamba rw'ibitego rwatangiye mu nzira imwe cyangwa indi abantu bajye baba bakuru bahumuke aperi yakira Marine ni ikipe nava ko itagitsinda ikipe ya aperi usije cyagiye yihagamye bakaba cyabaye nimwe ariko nabwo muri context yari ishekeje ubwo nawe urabona insinzi yo kunyagira tutitaye aho byanyura hose ariko icyo nsi nuko ari mwiza mu bizinjira polisi na espoir iyi match ntiducira ishati polisi na espoir nzi ngabo Jean Marie Vianney ne uzasifura match izabere Bugesera kuwa gatandatu ejo isasita urabyumva hiki polisi espoir ndatubona izayitsinda polisi bakanga isigaye sha polisi imana isoje nabi
ikipe yagira itakaza neza ubukana bwo kubinga. Bugesera na AS Kigali ibugesera nyuma ya match izaba yahabereye ya Police na Espoir. Sacyenda n'igicuro byumva utejo muri ndangabo muri zene bahayo match. Iyi ni match byanze ko ikipe ya Kigali tegetswe gutsinda. Uko byagiye inanyagiye ho. Inanyagiye. Ubwo nibeshye nasanze ari kinyonyo cy'igitego kimwe kirimo. Kuko AS Kigali yatsinze ibitego 11 yinjizwa bibiri ubizigamye 9. Bapere yinjije 9 itsindwa kimwe ubwizigamye 8 n'igitego kimwe mu bazigamye kandi bari ibyo buzigamye ibya attack nini byaza nyuma. Ni ibitego muzigamye. Ni kimwe. Ubwo nokongeye ibitego. Gusa ariko nkeka ko kuri ritme ya Kigali mu gutsinda kuzongera ibitego bikaba 4 cyangwa se 5 bishaka kuba byagorana. None imbere yabo afite umukiriya nka Bugesera. Itandukanye wenda na Marine cyangwa se ikipe nka Espoir cyangwa se yitwavuga nka Rutsiro. Ikipe ya Bugesera ni ikipe twavuga ko ari Bugesera. Sinzi niba izatsindwa 4 hejuru ya 3. Ni urugamba rukomeye rw'ibitego. Ubu ngubu ntabwo bicaye ku mpande zombi. N'ejo ahubwo se Rutsiro na Rayon Ngarambe François Xavier neza sifuri match. Rero uruzi ko ikipe zasohoka zamaze kumenyekana cyane aho kuko aravuze ngo Espoir ngo ya gatatu ifite 7 ngo yatsinde byiri zindi yatsinzwe ngo ikagira 13 uri ku cyonyo cy'ibitego ni kinini cyane utarabibonye. Ngo ngo kibazo nuko ngo ese izasohoka mu Champions League ni iyihe indi yo muri Confederation ni iyihe ese izasohoka izagarukira ahandi igarukira cyangwa wenda kuno mukino twavuga ko Rayon Sports yamaze kubigena Kayanga Baptiste nk'umutoza atoze n'imikino ibiri by'agateganyo. Bakabashaka undi mutoza. Rayon Sports irimo kugenda disitakaza identity ubu ni yaba ikipe nk'isanzwe. Ubuyobozi bugira icyo bukubitaho rwose bwisubireho. Gorilla na Mukura twavuze ko izabera ku mumena buke bwawo ku cyumweru igasifurwa na Simana Claude ari kumwe na Intwari Alain na Mukayiranga Regina. Jonathan hari indwara zaba ari umusifuzi wa kane. Bene Jambo Randu ari komiseri. Kiyovu na Etenseri kumumena ni Rurisa Patience. Na Ruhumuriza Juste n'uwitwa Thierry na Baritazari na Angelique. Angelique azaba yasaze hariya kumumena azaba kubita. Urumuzi se umukomiseri w'umudamu. Uzaba ariho. Ahubwo uvuga ku bakomiseri. Nananenge cyane ari komiseri ku munsi w'ejo ninde? Komiseri wa match ya Kiyovu na na Sunrise. Ntabwo na makipe afite imyenda isa. Ngaho. Kuko sinzi wari wabona makipe yambaye amakabutura asa yose bakina. Ntibibaho. Yaba Sunrise yambaye amakabutura y'umweru na Kiyovu umweru dede hose. Kandi ndumva rwose bitajya bibaho. Ariko abemera gukina. Muhanga na Gasogi imuhanga ngabo nziza Dieudonné. Niwe ufite akazi katoroshye ko kuyobora iriya match. Ngabo nziza Dieudonné. Ni match ikomeye. Cyane. Ni match ikomeye kuko niyo ifite urufunguzo kuri Kasogi rwo rw'ubuhumekero. Cyane kuko nkurikije uko ngenda mbona ikipe ya Gasogi gomba. Muhanga ariko hari umufana wampamagaye nijoro turi kuri match turi kogeza match y'Ububiligi na Denmark arambwira ati Muhanga nk'izi kipe niyo zimanutse kibi cyazo. Urareba ukabona nimanuka nibande izazamurwa ni kugaruka bizaba intambara. Muhanga imaze kumanuka nk'inshuro nkesha. Ubwo ikibuga cya AS Kigali zayifitanzwe ifite ikindi ubwo sinzi nta kipe buri ishobora guhita igifatira. Izi kipe nka za Gorilla zidafite ahantu zikinira ishatse yahita ikifata nimanuka. Ariko ishobora kumanuka igakomeza igakina muri divisiyo ya kabiri. Yego ariko ndavuga mu cyiciro cya mbere ikagira ibisisiro bya birindiro. Sunrise na Musanze Nizeyimana Ishyaka iyi match nayo kuri Sunrise ifite icyo isobanuye. Padiri umeze uturicaye cyangwa ngibyo ngo kuko iyo ni shampiyona tuzagaruka no ku munsi w'ejo. Aho atashusha timu ya Padiri neza neza. Twinywera Musanze Ginger Wine cyangwa se Musanze Banana Wine. Izi zose zengwa na Setrafu uruganda rutunganya inzoga ikomoka ku bitoki hari Musanze mu gihugu hose irahari haba ku madepa agiye atandukanye nk'ikinyoni mu Gatsata za Nyacyonga kwa Francois Ijabana za Rusine aho hose kwa Baritazari mu cyahafi ndumva kwa Samson ihari icupa na 3.5 mujye muyinywera Musanze Ginger Wine cyangwa se Musanze Banana Wine. Igikondo seje mirahari kwa Philippe ni Kicukiro Centre kwa Etienne ni Kimisagara ku Ntaragana ni kwa Patrick Barugira. Buri afite yo depo cyane. Nuko irunda nkuru nziza Emmanuel Vuyangano yayihafite. Iyi Rusororo kwa Etienne ni Kanombe kwa Ivode ni Kabeza hose za Musave arazazindiro kwa Gilbert Kabuga kwa Claudine Iremera hose za Kinyinya kwa Jean de la Croix
igisozi ndumva kwa wo bita bya Ruhanga Emmanuel mu myembe nahira hari ni nyamata za gahanga ho hose rwose nkuyinwe mu gihugu hose irahari yo bita Musanze Ginger Wine na Musanze Banana Wine zengwa na Setraf uganda rukoranye ibintu biturutse cyangwa sinzoga ze zikomoka mu bitoki harimwe harimo tangawizi 3.5 ku icupa kuri depo ikesi ni 2007 gusa ushaka no kuyihagaruka yicuruza ukunguka nawe bahamagara 079 540 9960 nabagabo cyane dushimira super iyoboye ku bikoresho by'isuku birimo papier hygienique na papier mushwari na serviette iyo bayita super cotex ya yanga gere shesha tumwe ipa kimwe zigura 3300 pampers ya super niyo yonyine ishobora kugiramo izirenga ijana mu ipaki bari ijana n'ebyiri mutegereje iki super ko yaje kubakosora n'uje ujya kugura rero ku iduka rikwegere cyangwa ku isoko aho uhahira hose muri supermarket ukareba niba ari papier hygienique papier mushwari serviette cyangwa niba handitseho super kuko niyo karite nimero ya mbere abashaka byinshi no kureba imwe muri nomero ziri ku gikoresho ugahamagara bakayikuzanira nta ribi ntabwo dukomeje n'andi makuru ya twakomeza n'andi makuru so kugana hanze se hano mu Rwanda ntaje andi makuru hari se nzu urebe ku butumwe bwagiye buza Mugoyi Abdara avuga ati ntibyoroshye ntibyoroshye ati ntabwo nanizi ko champion zagira hano amakipe nziza oyiro nawe tumusuhuza ko nziza na ba KNC bavuye kuri match ya gasogira mukoro ahita bigira gisagara harantu KNC ashaka kubaka hahagije hariya nyina ahantu hanini cyane ubutaka bunini sindamenye icyo azahubaka hari gisagara hari gisagara hafi na karere hari isoko sinza hariho ariko ni muri kira gice rushaka kwakubita icyo bitikosoro witeka koza nkwiza Charles hari nago arubizi ashwe uya ati ndashaka nange guhagararira ubwo ni mugoyi Abdara arashaka guhagararira Setraf hari ya igasogi umuntu wifuzaga kumenya ngo location KNDM Sports KNDM ni hara kuganda kamabuye nuko ngo haragaganda kamabuye barakabona hari ahantu hari hotel kapi uyu hahagaze riba honga uri tubona ariko yoye niwe wagaze neza mu muryango wa Kapi tubona KNDM duka ryambere hano mu Rwanda ku ikosho bya sport nibo baranguri burayi bakagwa ibintu original icyo uzapfa na wenda cyaba iki kiguzi igiciro ariko niba ari inkweto rigino Reebok Adidas Area Puma n'izindi ndore ziyasanga ama training ama ingofero z'amagara amagara ama BR byose cyane amasogisi ikintu cyose wakenera inkweto zabugenewe amagodio n'ibindi za kimono ibikoresho bya sport original by'umwimerere KNDM Sports hateganye hotel kapiara kuganda kamabuye bari mu mwari kimisagara na baravuga ati mukura nzayigwa inyuma ndacyayizeye nanjye ewana reka ubwo nze nake icyo bita creditation hakiri kare kuko ndashaka kuzareba iyo match ikirangira nzamenya niba nzomera za Kiyovu na Etincelles zakurikiraho cyangwa nitahira ushaka kuza watashye kare ku munsi weje nabonye igitego kijyamo cya gitego cyangwa umutima cya kabiri cya gasogi mutaramu mugenzi wanjye twa Romario mbona yese yitahira kuko yavata ibintu bira oye gihe cyamukora cyagiyemo mukanya baracyanga nicyo cyambabaje ayayaya navuze testimony big gusa ariko ni ahantu wageze mu ruhina mu mahina akarakaraka mukura yageze mu mahina rimwe se cyangwa kabiri ariko ihava mukura yavuye mu bintu bikomeye irimo pe umva rindira amahina zayabona ntuza buhari mukura ku mumena zabuhari cyangwa ntuza buhari mumena nzampari ubabwire ibyo bya mukura uzabimbaze mu kiganiro cyo kuwa mbere kuko hano tuzari ku cyumweru n'ubu najya mbikubaza kenshi kuwa mbere nzabiguza nzaguha igisubizo kisaba kigaragara buri wese ariko gisubizo kiza kigaragara nkubwira nti ngiye kwiyunyuga ziriya timuhanga ubundi ibindi ubundi ariko muhanga buri ishatse yakora muhanga uzi ko ishobora gukora umuti muri champion kavuga ati tujyane kuko muhanga iyo muhanga ishobora gukina nta gisigaye diru nk'iya Samson muzi Samson wo muri bibiliya Samson ntuzi ko yaraga mbantu wese na Delila imisatsi yayogoshe bamuziritse ku nkingi ariko aravuga ati abafilisiti harya n'abara abafilisiti n'abara uzi ko yakuriye inkingi bose bakagwana hamwe babenda ibihumbi n'ibihumbi abasirikare bose b'abanyafilisitiya ati mana mpa imbaraga bwa nyuma mporera ayo maso yanjye bari bamukuyemo amaso ariko yarakuruye inkingi pa inzu yose igwira abasirikare bose barimo baramubyinaho insinzi bari baraho ngaho bari bagiye kwiyakira ari aho ngaho bazirikiye ku nkingi ubwo muhanga yaba rero Samson se nayo ishobora kujya gutya ikagira izi korora bakajya ikayatereka njyane n'uyu izazijyana pe ishobora kugira ikipi ijyana
Hari tenseri. Hari mukuru. Hari tenseri mukuru. Aya makipe yombi rero imwe muri Nagasogi bazahura. Nagasogi. Aya makipe atatu imwe muri Muhanga. Muhanga ishaka kujya gutikaya hirikira inkuta. Twijyanire mu irushanwa ry'igikombe cy'Uburayi. Twumva uko byifashe. Reka tujye iburayi. Ariko twanze duhere hano muri aka kare nta kintu gihari. Muri aka kare nuko twari ku mikino ya shampiyona. Muri Kenya ku munsi ejo bazakina Nairobi City na Kakamega. Ku cyumwe ni KCB na Mathare United. Gor Mahia na Sofapaka ni umukino ukomeye. Kariyo Banji na Taska bazakina. Ubwo ku wa mbere ni Vihiga na Bandari imutoza Kasambungu. Ariko Kasa nawe ahagaze nabi. Niba twumva bamwirukanye ntazagira uwo bitunga. Amaze iminsi atsindwa kandi bitari ngombwa ari no mu rugo atsindwa n'ikipe ntoya noneho ugiranyije n'umupira. Hira UPD iriya ni Urinzi. Urinzi ni mu kipe mu byukuri yigeze kuba komeye ariko iminsi yarahagaze nabi. Yamusanze mu rugira mutimbura. Bigakubitira ko yamaze kusezerwa mu gikombe cy'igihugu n'ikipe mu kipe. Y'abakozi ba banki. Nta n'abakinnyi babigize umugabo bari barimo. Ni ikipe ya materi. Hanyuma Urinzi ubwo nawe zito bazakina ku wa mbere nabo. Muri Tanzania Ruvu Shooting yarayikubiswe na Young Africans ibitego bitatu kuri bibiri. Kuno munsi umukino ukomeye na Azamu na Gwambina. Ejo ni Polisi na Simba. Polisi Tanzania. Yanga ariko ko nayo kuyumva. Ubwo ku cyumwe Young Africans na Mwadui. Sunday. Aho se muri Kongo abaribonye ko wa munyezamu Albert Tubilandu uramuzi Tubilandu Albert Tubilandu yari umunyezamu w'ikipe ya Zaire muri za 70 yagira indi na Vita Club muri za 63 za 70 za 80 yarakomeye cyane mu ikipe y'igihugu yari mu gikombe cy'isi 74 hamwe na Zaire ntabwo se umuzi umunyezamu yarahari nawe yakaba yarapfuye rero yaratabarutse ahubwo imyaka yari afite niyo mbona batanu bashidikanyaho ariko urumva rwose arazwi cyane yavutse muri 48 urumva ni zamani yarayijyanye iri muri za 70 nicyo kintu kiri kuvuga muri Congo ti yapfuye wahoze turindira tere kumwe n'ikipe y'igihugu mu gikombe cy'isi 74 tutse ko Zaire yabaye igihugu cya mbere cy'abirabura cyitabiriye mondial abenshi ntibabizi 73 niyo bafite irindwi n'itatu niyo yakabaye afite magingo ye ine n'umunani ntajyaniraho rero nta kundi Uganda nayo rero uno munsi Kitara na KCCA UPDF na Vira bakaza gukina ejo Busoga na Yura Vipers na Ondrupaka bazahura noneho ku cyumweru wa Kiso na Express gusa muri Uganda nabonye Mayanja Jackson yaje kwegura Jackson Mayanja akoraga iki yari umutoza wandi yari umutoza noneho kanze yegura yitwaje iki uyu mugabo yavuga ati rwose muri Kiyetume niwe wari umutoza ati rwose njye nari ndambiye gukora muri kondisiyo zitaryoshye umushahara w'amezi abiri bari bamurimo n'abakinnyi kandi nabo ntabwo bahembwaga ati byatumye negura gusa ariko kuri urundi akavuga ati uyu mugabo nawe yari ikibazo bashaka ko muri Kiyetume bamukize kuko ba Alex Sabirye baraje ari direct technique arabirukanisha ngo ntabwo bagashimishwe n'umusaruro batanga bati nabo bashaka ko rero bamukize mu gihe tuvuga muri Afrika nabonye ishyamba ry'umupira w'amaguru muri Cameroon mvuga ati rwose dushyikiye Abubakar na Birong barimo barega muri Turukiya ko bamunzwe na ruswa witwa Vincent Abubakar n'uwitwa Jean Claude Birong abaro bakaba rwose ku mikino batakajwe batsinze 7-0 muri shampiyona itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu guherutse hari rero bavuga ko ngo ashaka ko harimo ukuntu byagenze ahubwo se babonye ko umuntu wayoboye hariya ni Zambia Kenneth Kaunda si umunyazambia si Kenneth Kaunda yabaye perezida wa mbere wa Zambia yatabarutse tumuvuzeho muri Kadira Sport atari uko twayobye ahubwo nuko n'ikipe y'igihugu ya Zambia bajyaga bayimwitirira buri ikipe y'igihugu ya Zambia mbere yuko yitwa Chipolopolo yitwaga Keke 11 Kenneth Kaunda 11 11 ba Kenneth Kaunda abahungu be 11 niko ikipe y'igihugu ya Zambia yitwaga ubwo hazaga amashyaka menshi rero
nibwo byavuyeho bayita chipolopolo ibantu bakoze muri kuivre byano babazamo nk'amasafuriya nibiki urimetere ijana rero ubwo rero nta kundi yatabarutse keke 11 Kenneth Kaunda ufatwa nk'intwari y'igihugu ndetse n'ikibuga cy'indege cyabura kitwa Kenneth Kaunda International Airport muri Kenya nabonye abavandimwe bihanganisha abantu bari muri Zambia n'isho gye batandukanye muri Kenya bavandimwe babiri twa Omanyara n'utwa Tsieno babonye itike kuzitabira imikino Olympique nyuma yo kwitwa neza mu marushanwa yahabaga imikino muri metere ijana ari witwa Otsieno avuga ati rwose mbigezo nyuma yaho ntiyi nkweto zikambira nkirukanka nkabasiga nkakoresha ibihe byagenwe nkabona itike kujya mu mikino Olympique Kenneth witwa Otsieno Otsieno n'Omanyara yatiye inkweto ati rwose naziteze na nkweto ziranjohera zimfasha kwirukanka umva bacu wo ntago rewabona ibi neka nta bihe turabona rushyabira dukomeranye ubwo abasigaye habari hehe habari rero ndumva ruko rero nayo twajya mu gikombe cy'uburayi mu kanya ariko tureba niba nta butumwa ucunga ku butumwa kugira ngo tutaza kubusiga ya ubutumwa ubwo nagiye mbona muri groupe ari uvuga ati se Jabe yari akwiye kujya mu ikipe y'imfube ntabwo ari kwemera ko Jaberi atagaragaye kuri derby navuga nti rwose Jaberi yayijyamo kuko twe ntabwo tureba izina ibikorwa kandi ni yajurune yajurune nimo kwibanza yari yaje mu ntoranwa aba bantu bagiye babyumva neza yibanza yari ahabaye ari mu ntoranwa ya kanizi sutina mushutsuza ati KMC ya migi ejo yatsinzwe na Dodoma Jiji nibyo kubusa ariko yange ejo nayo yaratsinze yaratsinze 3-2 Haruna ariko ntabwo yakinye ari ku ntebe Haruna sinzi bona byamukomeranye nabonaga umutoza wa Young Africans avuga ati ndifuza bakinye 8 ku isezo igiye kuza Haruna no gutekereza ubwo ni bari ikipe ishaka Haruna hano mu Rwanda iyo mushaka ko muri Tanzania bo baramwirukana tu ahubwo kintu nangiye kukubwira nuko ni ikipe AS Kigali nyuma yo kwitwara neza abakinnyi ngo bahawe kumwe mu mezi abiri y'ibirarane bari batarishyu ibyo byatangiye gusa n'ibihwiswa n'ibidateza umwuka mwiza ariko bahise babaha ukwezi kumwe muri abiri bafiti cyanze kunze AS Kigali inavuga ko izatwara Ruvumbu nimara bitewe naho kubera ko izasohoka ubungubu birashaka Ruvumbu hafi na bwangu niyo yasohoka muri confederation ariko Ruvumbu ngiramushaka ushaka kujya kumva Ruvumbu yagiye muri AS Kigali AS Kigali kuko iramena agafaranga ni ukwitega kuko ano makipe azasohoka ashaka kuzasohoka mu yindi shura nshya gute se mu bijyanye n'abakinnyi shakoza na marashe mashaka kandi bwo Ruvumbu rero AS Kigali yamira mushaka ubwo ni bizatungure nkuko cyagihe bavuga ngo muhajiri ngazajya muri rero bagashiduka yigere muri AS Kigali naha nga AS Kigali shaka gukora ka agakoryo kuko gusohoka kubyo irabyizeye bari banavuganye ubuge sigeye ni ikintu kumenya ino mikino ibikarangira muri Rayon Sports ubwo agomba gukemura nibyo niba hari ibibazo yabafite uziko mu minsi yashize uziko bava ati abakinnyi ntabwo babahaga amafaranga bakivumbura niba baramuhaye yose imbumbere ubwo tayara zahita ajya hehe muri AS Kigali kuko ni imwe mu makipe azasohokera u Rwanda dukurikije uko bimeze magingo ye ubwo ikindi twavuga ni cyane mu Rwanda nta kindi ubwo twajya muri utubwire uko mu gikombe cy'uburayi harimo kuvuga ibintu byinshi cyane tuze no kujya muri za transfer ariko turafata n'umwanya uhagije wo kwakirana kuri telefone ubwo rero turi kumwe na Tomo Transfers urabaza mugabo Tomo Transfers buriya nibo ukeneye nk'imodoka kuva zino za from Europe zo kuva i Burayi no muri Korea niho uzikura muri Tomo Transfers iyo yibatumye imodoka baguhaye ubugendamo ariko kugira apartment nziza cyane apartment nziza zisobanutse zo kurukiramo ufite nk'abantu bawe bazaza mu Rwanda ujye muri Tomo Transfers urebe na nimero zabo ziba ziri kuri website yabo n'amafoto y'ibyumba ni kira kito ahantu hatuje hameze neza baguzi ko umuntu warayemo babamo muhana ni modoka n'umushoferi niba atashaka kwitwara n'umushoferi Tomo Transfers akadomo rawa nimero yabo ni 083 31 442 n'abagabo cyane rwose wari utujyanye twe tujye muri rero tubwira uko byari byifashe mu itsinda rya kabiri ku munsi w'ejo Denmark n'Ububiligi barakinaga hanyuma Ububiligi birangira butsinze ibitego bibiri kuri kimwe nyamara byatangiye Denmark itsinda Danemarke bari bicaye oya bageze gutya bicaje abakinnyi Danemarke ntiyabiprofita ko Kevin De Bruyne ba Eden Hazard bitwa Axel Witsel bari bicaye kuri bench noneho umutoza wa Danemarke ntiyabiprofitiramo
kuko babonye uburyo bwo gutsinda ibitego hari igitego cyatsinzwe na Yusuf Brusene ku munota wa kabiri nyuma bakomeza bakina abona bahusha ariko Fendefe baza kuhinduraho ibintu numi wahubwo ko nk'igitego uyu musore Kevin De Bruyne uko yatanze pasi ibyari igitego anatsinda igitego yese ajya handi witwa Eriksen yaguye ubonye ko atagiserebu yagenda rwose arahagarara atuza mu kumuzirikana n'ubutagiserebu rero gusa byo byatumye ikipe cyo gubira igiti katishatike isanga ubutaliyani n'ubuhorani nabwo bwatsinze nyuma yaho kuko mu itsinda rya gatatu nka Ukraine yaje gutsinda Macedonia ya ruguru bitego biri kuri kimwe ubuhorani butsinda Autriche bitego biri ku busa nabwo bita bukatishatike icyo cyo munari kirangiza kuko nabonaga nka Memphis Depay atsinda hari agasore kitwa karagasore gakina kuri kabiri Kandese kaba kaba horandi gateye ubwoba eh aba batsinze bingahe bibiri ku busa akitwa Dumfries Dumfries ni mbaya kirabura bura yakwica aba horandi nawe kubwiye wayirebye match yose yirebye sinakoye ko rimwe mu makipe azaturyoheza muri kikombe cy'uburayi je mu makipe simaze kubona aba horandi aba Fransa aba Dadi izo kipe eshatu n'abataliyani tububahe ari ubutaliyani izo kipe nye kwanza nizo zimaze kunyemeza izindi ziracyasita site na Portugal icyo nabonye nuko uno musore twa Dumfries ashaka kuzaba rero umustari w'irushanwa ndetse kandi mu ikipe y'igihugu y'Ubuholandi kuko iyo ugasanga ba Memphis Depay uyu wakaza akina kuri kabiri ariko ugasanga ibitego ikipe y'igihugu y'Ubuholandi irimo itsinda niwe wagize gute wagizemo uruhare nk'uwo yakoreyeho penalty atanga na pasi aha rero rwose ikipe y'Ubuholandi bageze muri kimwe cy'umunani ikipe izapasa bazayitikura pe cyane iyi kipe mu yubahe y'Abaholandi igena arayitinye nayibonye iminota mike cyane ntangiye kura match mbonye minota 20 ndavuga nti ikipe ni yirushanwa ubwo rero kuno munsi imikinyiza ko nuko mu itsinda rya gatanu ku isaha 9 Sweden na Slovakia n'umukinyiza ko ejo se wibukije ko Ukraine nayo yatsinze Ukraine yaratsinze Ukraine yaratsinze 2-1 yari nabivuze ariko yari nabivuze ko yatsinze Macedonia ya ruguru nuvuga ngo niyo yatsinze ya mbere Ukraine igize Ukraine ituzwa n'itwa Andriy Shevchenko ariko ziko abasore ba Mirase bose bagiye mu butoza reba Shevchenko Gattuso nabonye bitwa ba Yarmolenko barimo baratsinda ubwo noneho kuno munsi saa 9 Sweden na Slovakia ariko mu gikombe cy'Uburayi utaravuga match z'uyu munsi ubanze umenye ko batanze gasopo UEFA yavuze ko ibihugu bifite abakinnyi barimo kuvangira abafatanyabikorwa itabyemera babonye Cristiano afata Coca-Cola arazihisha anategeka asaba n'abantu kujya banywa amazi ngo ni meza cyane kandi Coca-Cola ni umuterankunga w'igikombe cy'Uburayi Pogba bukiye ati genda umuyisilamu inzoga ni haramu icupa rya Heineken aba aryigijeyo nubwo itari isembuye ese ntabwo ari isembuye itari inzoga iyo ashaka ko ariyo barimo bashyira ku isoko wenda kuko ntabwo ari isembuye iriya Manuel Locatelli nawe araza habona Coca-Cola nawe arajugunya ayisimbuza icupa ry'amazi UEFA yavuze ati twebwe aba bakinnyi ntacyo dupfa nabo atari ku bihugu byabo ikipe izagenderwa kubakontorora mu gihe baje mu biganiro n'abanyamakuru tuzaye kosora hari ikintu nabonye nyuma y'ibyo byagiye bikorwa bitwa na ingorano muzi mu bibiri we yisibira kuko atagiye mu ikipe y'Ububiligi yari mu rugo ahita afata akora akantu nkaho nawe ari muri press conference afata ubwoko bwose bw'inzoga za vodka za Jack Daniels biki byose byari kora byose atereka ibyo twinywere wane tabane bavuga ngo tunywe amazi twiye twinywere ariko kumuvuguruza ariko UEFA bisa naho kuko umutera nkunga mu kugenda akora bira bikorwa bisa nayo ibikorwa byagiye bitagaciro ku isoko rwose byahise imanuka cyane nyuma ya Cristiano Ronaldo Cristiano afite abantu bakurikira bemera bamufata nk'ikigirwamana ibyakoze bajyana na byahise bihananuka byahise bita agaciro rwose nabonaga ari hafi cya kabiri yazaye muri 400 by'agaciro 400 miliyoni 400 z'ama euro ubu ni 200 bantu batese bakomeye tumva ibyo ngibyo rero hanyuma tukivuga kuri rero nuko twagana ku mikino yo kuno munsi yes kuno munsi nuko saa 9 nabivugaga ni Sweden na Slovakia mu itsinda rya gatanu nyine hanyuma mu itsinda rya kane Croatia ku isaha saa 10 na Republika ya Czech ni match ikomeye ya Croatia na Czech Republic match turanayigezaho abadukurikiye mu kanya saa 12 kuko irahura neza nuko ikiganiro cya Abu ndetse na Miss Vanessa muri isanzure batanye bahera saa 10 ubwo rwaza ko babasohotse saa 3 ndi umukino ukomeye Ubwongereza na Ikosi ni derby kuko na makipe ari mu ni igihugu kimwe ni ikirwa kimwe
Igihugu se ubwami bumwe. Ubwami bumwe. Bwongereza United Kingdom. Eh. Kuko bura United Kingdom ni bihugu bine. N'ubwongereza na Ecosse, Pays de Galles. Na Pays de Galles na ariko ni Ireland ya ruguru. Hagari Repubulika ya Ireland. Harya nibyo ra? Hari Ireland ya ruguru na ni ya majepfo. Eh ariko oya hari yitwa Repubulika ya Ireland rero muri izo. Iyo ntabwo ari yoyo. Eh. Ireland. Niyo R. Iyo ni yoyo. Iyo niyo yabongereza se? Oya, hagari yoyo. Hanyuma uyu mukino wabo tuba tukirokomeye nuko Ecosse burya nayo ntago ijya imbizi n'abongereza ariko nta kiri bukore barayikora gusa ariko Ecosse ukurikije ukuntu ihagaze sinzi ko ishaka kuza guhagarika imbere y'Ubwongereza n'umutozi igira hari yamufite ra yamufite ariko oye nibyo warize ni itamufite ifite uwitwa Page wasigariyeho Giggs kuri mu manza ubwo ni imikino iza kuba kuno munsi mugiye ku munsi w'ejo nabwo ari ishiraniro Espagne na Pologne ku isaha saa 3 hanyuma mu isinde rya gatatu ku isaha saa 9 na Hongiriya na n'Ubufaransa mu gihe saa 10 n'igihe Portugal n'Ubudage bazabahura iri tsinda ry'Abafaransa ntibiza gutungura ubonye ikipe eshatu zose zifite nk'amanota nk'atandatu cyangwa se ko hari niyarenza ko nk'Ubufaransa niba uramuka butsinze bahita bubona tiki Ubufaransa hasigare Portugal rwana Ubudage Ubudage buzayitwa rejo sa 12 tuzayibagezaho sa 12 rejo Portugal n'Ubudage ndumva ruko bimeze hanyuma nibikintu tuzende tunagarukaho hari byinshi tukavuga ku gikombe cy'Uburayi mukanye turaja kongera kugira ibiturebe bindi biri kugenda bivugwamo Copa America wanye ko Brazil yateye 4 ku busa Peru Neymar na Richarlison bagiye batsinda kimwe kimwe hanyuma undi mukino nuko ngo ni bikarifiye nabo Copa America ubwo muri kimwe cyakaniza bimeze bite muri Copa America ariko andi match yabaye muri Copa America by the way ni Colombia na Venezuela ubusa kubusa uyu munsi Chili na Bolivia saa 5 z'ijoro Argentine na Uruguay saa 8 z'ijoro match aza kubiryoshye Copa America kuko nabo bo bazava bo nta kimwe cy'umunani na makipe make bahita bajya muri kimwe cyakane aho tuzamenya uko muri kimwe cya kane bizagenda na demi-finale na finale kimwe cya kane kizatangira kurebye urumva haracyari kare haracyari 18 bazagenda bakina bashyiramo akanya iyo ni Copa America Venezuela na yagize Venezuela yabanganyije na Peru busa ku busa iyo na Colombia niko nibyo nibyo busa ku busa harya Ubufaransa uyu mu itsinda rya gatandatu Iziko ikipe izaba ya gatatu izagira atandatu izahura n'u Buholandi izaba ya gatatu mu itsinda rya Faransa hagati y'itsinda rya groupe D E na F abaholandi kuko bazaba ba mbere bazahura n'ikipe izaba ya gatatu itwe neza mu itsinda rya D E na F nyine ba uzi gutese ko arabo ngabo bashaka kuba abakutababo iki n'izi ya gatatu hagati ya D E na F kukiyumva ko yabiyo yabiyo muri itsinda rya Faransa Nuva bazakora tombora. Umwana mpantu wese ashaka kugira gukubagakuta n'u Burundi. Nyine ni probability ariko si itegeye ko iryo tsinda bizahura. Na matsinda atatu bizaterwa n'abantu bazabagize. Ntibyoroshye ntibyoroshye. Banahuye nayo byaba ari umuriro. Bizaba byaye byaba ari umuriro. Umuriro. Kuko ariko mu Burundi akubwiye ngo azica umuntu. Cyo mbaye mbikubwiye. Namakuru abagiye atandukanye rero tuba tugiye tubafitiye hano ku 88.3 City Radio. Dushimira mwese mwahisemo kudukurikira kandi makuru atandukanye wanye ko Buffon yaramaze imyaka 20 yavuye muri Parme kuko niwe hazamukiye yatangiye gukina Parme ndabona umunyezamu Buffon afite imyaka 17 hari 95 nyuma baje kumugurisha muri 2001 ariwe munyezamu waruhenze ku isi miliyoni hafi 24 z'amapaundi iyo kipe yari mu bibazo by'amikorera abagurisha ariko Parme yari ikomeye irimo ba Buffon mwizamu ba Cannavaro ba Lilian Thuram ba Crespo yari ikipe nziza yakinanye na Enrico Chiesa akina n'umuhungu we Federico Chiesa yes. muri Juve yari ikipe nziza Parme ubu noneho yayisubiyemo si mu cyiciro cya kabiri si Parme yaramanutse yavuze ati ku myaka yanjye 43 asinya kontra y'imyaka 2 ati twagiranye ibihe byiza nubwo mwangurishije mwashakaga amikoro cyagiye gisenyuka kuko yaragiye Buffon batiramo baragenda na ba Crespo cyane Buffon rero ko yasubiye mu rugo reka turi ko yabafasha kuzamuka nta kundi gatuzo nababonye ibyo mubayeho gatuzo ngo arimo avuga na Tottenham Hotspur gatuzo yagiye mu kifi ya Fiorentina oya Tottenham kandi yavuze ko itabishaka mukanye binyumuje impaye yari yagiye muri Fiorentina avamo amaze imyaka iminsi 22 ngo babyumvikanye ibaze nta n'iminuki nasoje nta mvuse no kuvuga ngo gatuzo
yajya muri Fiorentina bumvikana ku matransfer ntabwo bumvikanye bavuga ati ngenda shaka abakinyi aba naba naba eh bakabyanga ati nanyi bemera ngo batandukana gatuzo rero ngo ntabwo Tottenham yavuze ko itazamukurikirana ngo ntabwo ishaka gukomeza ngo kumujyaho mukanye niko batangaje ashize minota 12 umwaje wa gatuzo ni Jorge Mendes ari kuva minota 12 nibwo batangaje ko rwose abantu bavuga ko gatuzo agiye muri Tottenham atari byo ko Tottenham ntabwo izamukurikirana ahubwo ari twa Fikayo Tomori uramuzi yagiye muri Mirase yaguzwe miliyoni 24 avuye muri Chelsea yararimo ubwo bahise bamugura burundu eh babona ko ngo yagerageje kwitwara neza na Ashley Young nayo yasubiye kwivuka muri Aston Villa yasinye umwaka umwe avuye mu ikipe Inter de Milan maze mu mezi 18 afite imyaka 35 nawe hanyuma Dani Alves na Diego Carlos bahamagaye mu ikipe ya Brazil itaba imikino Olympique Daniel Alves afite imyaka 38 nibo bakinnyi bakuru bazaba arimo uzi ko iriya kipe Olympique ifite abakinnyi batatu bakuze barengeje imyaka 23 ahubwo Chelsea nubona itaguze Haaland ungaye uyu mwaka biragaragara ko Chelsea yasaze kuri Haaland ishobora kumuzana byanze bikunze ahubwo Man United irashaka Varane wa Real ariko Real yavuze ati mufite miliyoni 80 mwebwe umiwe se yahita agenda na Ramos yagiye kuko nabonye Ramos navuga ati rwose abantu bumva ko nzajya muri Sevilla ibyo ntago ari ngombwa kuko ntago ari muri gahunda zanjye ikipe yazamukiye ati na Barcelona ntago nshaka kuyijyamo rwose muri Ramos agiye muri Barcelona yabasekeje hari abantu baba baramaze kubona kubonekamo indi shusho Man City yatangiye kumuganiriza yes mu yindi mikino se wabonye ko Rafael Nadal yavuze ko atazitabira Wimbledon n'imikino Olympique yavuze ati irushanwa rya Wimbledon na Olympique sinzayijyamo kubera ngomba kurekipera ati mfite umubiri kandi ndashaje nta mvune yagize nta kera ariko aravuga ati ndashaka kuba fresh ntabwo natwara atamarusha ati kuko gukina ku bitaka mpakoresheje foru nyinshi cyane Rafael Nadal rwose Milwaukee Bucks nayo yatsinze Brooklyn Nets baba we ubaza kino mukino wa karindwi kamarampaka kugira ngo haboneke ijya finale y'uburasirazuba bwa NBA Milwaukee yatsinze Brooklyn kugira nzi ko iburari bisoje yatsinze rwose amata 189 aha ngaha hantu bizoroha kugira ku cyumweru rwose nabo bizaba ikazi ko bitoroshye mu cyerekezo cy'uburasirazuba Milwaukee yawucyuye Milwaukee we yanayirushije 189 ubu hajemo ikinyuranyo uko nubwo ngo hari match ndiza bahuza ku cyumweru buri buke ari ku cyumweru Brooklyn Nets na Milwaukee hazaba ari saa 8 n'igice z'ijoro iyi match nazayireba izaba iryoshye cyane nzabyuka nyirebe ahubwo mu ijoro riza kuza mu kanya saa 7 n'igice z'ijoro Atlanta irakina na 76ers Clippers na Utah Jazz bashakisha izijya amafinale iyo ni NBA Naomi Osaka nawe muri Wimbledon bamwinginze bati waje ugakinira irushanwa yavuze ko ntabyo azakina ariko aravuga ati jyewe nzakina imikino Olympique izabera mu Buyapani iwacu uzi ko Naomi Osaka ntari nzi ko ari mutoya afite 23 mutoya uzi ko tennis agiye kuyobora ahubwo kakahava mu isiza kurumva imyaka afite aracyafite n'igihe kinini aramutse nta mvune afite icyamubayeho n'iki ni ukwiheba siyihebeye iki sinzi ukuntu byagenze yari ari imikino yatsinzwe bituma ntibyamugwira neza ariko abakinnyi nabo rwose ku buryo yakinaga yambaye ama ekuteri ngo tumve ntacyo yabuze ngibyo nguko rero nta makuru tuba tugiye tubafitiye ariko turi kumwe n'abafatanyabikorwa bacu barimo ETG urabazi ETG abangaba ni abahanga mu gukora flat zapfuye nubwo nk'abantu bafite flat screen ntimuzagire ngo wahita ujugunya ubona hari umuntu ugira nka flat nziza pe ariko yacana wenda akabona nk'iri gucana akabona hajemo nk'umurase akabona irizimya se ibiriya bibazo byose ni bitoto hari ahantu hari mashine zabugenewe urayizana nta nicyo babwiye bakayishyira muri mashini bagahita bakubwira ati ikibazo cya ifite si iki se no ukasanga nicyo koko bagahita bayikora bakakubuha igiciro flat rwose n'ufite flat screen ifatika nziza imeze neza yigukanga wikwiheba ngo yapfuye hari abantu b'inzobere babyize muri Hong Kong no muri za China bareba aho bafite imashini isa nk'aho ari nk'uko n'umuntu uvuga ngo yagiye guca mu cyuma nayo
frati ijya guca mu cyuma hari bakayibwira ikirwayi bakayikora eh nabahanga cyane kandi nibyuma biyikora bigenze ibyayo no kubagana rero yabyageje ITG ahubwo se ya yindi we wayigejeje yo cyane eh yari ifite ikibazo ngo niba yari yapfuye ikizungu ngo niba ari jisho bahise bakoze yigezemo bavuga ati ngi ifite ikibazo cyo kucana uko waba wacumetse nko kuri decoder ukumva iri kuvuga ariko utabona amashusho amashusho utayabona barambwiye ati kanakantu toto ITG ufite computer bambere ya nuze flat yapfuye byayo cyane kandi abantu bose bafite za flat zapfuye bahamagara ihubwo 0 7 4 8 9 3 4 0 7 8 9 3 4 aho bakorera urabona hano house fantastique muri cyagikari cyaho hano rwose ateganya etage isumba izindi ke city hakurya katugaruka 8 4 8 9 3 4 ya bose ndabona mufise neze nkuko ngo sport ibe decentralisé koko muri France vrai iyo association politique y'igihugu politique y'igihugu niki kugeza ku muturage service kugeza ku muturage wo hasi service none se sport izagenda neza tutageze aho kuri service umuturage wo hasi kugeza ku mwana service ni c'est la décentralisation niyo nyine Je me patine na vuza ko kantu nibuka ko ubwo na karere ka Gisagara ejo kashoye $49 million mu kudetekta no kuzamura impano z'abakinnyi ba vole bazakina Gisagara mu gihe kiri imbere byaba ari byiza cyane mu karere $49 million ko hajye hagaragara cyane abana bazi gukina volleyball nizeye ko ari igikorwa gifatika cyane ubwo ni igihe kingana iki ni igihe kingana iki iyo proje yabifite iyo projecti rero nzabaza neza kuko nabivuganagaho na meya nimugoroba ariko sinamubajije igihe izamara ngo namubaza n'intego z'ikipe ya Gisagara Volleyball Club ibikombe iyo yo ni irazwi ntabwo nakwirwa nyimubaza yanseka umperuka Gisagara ni ibikombe rekitoreza kumyuko se eh ndira Gisagara intego yayo ni imbazanye ibikoresho Gisagara intego yayo irazwi nimwe ni igikombe reka tubitega amaso ahubwo sinzi umutoza urimo bifite ninde nabaza kuko championnat ndumviza kubitangira mu minsi ya vuba ni mu mpera zi mu ntangiriro z'ukwezi gutaha cyangwa se ni mu mpera zako niba ari mu kwezi gutaha ariko tuzaza tuzagenda tubishakisha twumva uko byifashe ayandi makuru se andi makuru rero nabonaga n'abantu ariko bakire kuri telefone baduha ama challenge kubyo tuba twakoze nabonaga yitwa Paul Pogba ngo PSG imushakira hafi turi rwose turarekereje mu gihe raporo tavuga turi rwose cyari gihe cyanya cyo kuva mu ikipe y'igihugu y'u Faransa ntakinagamo raporo ta kandi wahehe Amerika raporo si umusore wahinduye ubwenegihugu akijya muri Espagne kuko deshaba baramuhamagaye yaramuhamagaraga nta mukinisha nka kuriya wahamagara nka uyu musore wazaga yitwa nde harya uyu ni bari w'umugereki w'umugereki akaza nta kine n'umuntu mubingo naramutinye utati nyumuntu ufata video y'umukinyi wundi akayitirira ga posting maze akabigira buto cyane kugira ngo abantu bataza kurabuka bataza kurabuka ati mwabo ndi gukina hano mu bugereki nasarishije abantu rero ubwo baze ko duhamagara baduha ibitekerezo byabo cyangwa se inyunganizi ariko mu gihe bataraduhamagara amakuru yo ni menshi umugabo Gabriel yarekuwe uzi ko umugabo Gabriel yavugaga ibintu by'ububijya bifite aho bihuriye no gusambana ariko yarekuwe n'umukinnyi wa Sunrise ibindi wenda twabimenya nyuma ariko ubu ngubu ari kwidegembya umugabo Gabi umusore ko bamuyore kuri stade Erega bajya bavuga gasembuye karimo ibanga wa mugani nariya niba byoroshye amakuru ni menshi andi ari kugenda avugwa nuko imikino yabaye muri Copa America ngira ngo twayivuzeho witwa Kieran Trippier uzi ko
yari yagize ikibazo ntakina umukino wa mbere wa Czech Republic ubwo yakinaga nande Czech Republic na Skunaikos no bambe Tierney kiran Tierney uramuzi kino marasino ubwo bari araza kuba hari arabaza kuba hari ku mukino wabongereza naho umukinyi ikipe ya Chelsea amaze kumvikana na Ashraf Hakimi uramuzi wo muri Inter barashaka rero kumutanga miliyoni 43 kongera Marcos Alonso inone mero kenteri yifuza miliyoni 70 z'amayero mu Faransa witwa Kingsley Coman yahawe uruhushya kugira ngo nyina ave muri kampu ajye kureba umugore we wabyaye babimenye se Kingsley Coman gasanzwe gakina muri Bayern kano gahanga cyane muri Man United byatangaje ku ikipe mu mezi atatu ari ya mbere ya 2021 yarahombye miliyoni 20 z'amapaundi Manchester yaguye mu gihombo muno mwaka ubwo nuko andi makuru avuga ko ikipe ya Leicester City ya kwisinshura Liverpool na Chelsea ikaba ngo igiye gusinyisha rutahizamu Patson Daka uramuzi akina muri Leipzig none makwenyeshana musese mu Afrika se ikipe ya Tottenham nayo yongeye kuri Arsenal mu zishaka kwitwa ngo yitwa Ritarikira mte w'imyaka 20 na Brighton yo mu Bwongereza Bernardo Silva uramuzi yamaze kugaragaza ko ashaka kuva muri Manchester City ubwo ryo yajya ngo muri Atletico Madrid none bakamuguranya na Joao Felix bakunje wenda no dufaranga ikipe ya Mirase nayo igomba ngo gusinyisha Fika yo tumuri byarabaso nkaho bamaze kubyumvikana barashakaga na Giro huko Patrick Van Aanholt turamuzi mu Holandi aratangaza ko muri uku kwezi asohoka mu ikipe ya Crystal Palace nyuma y'imyaka ine ayibamo ngo ntabwo bigimeze neza ahubwo se umunyaburezil kapiteni ikipe ya Manchester City turamuzi Fernandinho akazasezererwa ariko Man City ishaka kumuguma n'undi mwaka Christian Eriksen abaganga bakomeje kumwitaho nabo bitangazwa ko ashaka nyine kongera gukina umupira ni ikindi kibazo ashaka kutongera gukina umupira no mu buzima busanzwe kandi akaza yambara ikintu kiranga uko umutima we uri uko bimeze hari ikintu azajya yambara ubwo rero ntabwo azahongera kuwukina Ashley Young yasubiye mu ikipe ya Aston Villa nyuma y'imyaka 10 ayivuyemo yaje none nta kigo ataguzwe Ashley Young uramwibuka nyuze muri za Mane na hehe hose Sio ikipe se yigaragarijemo kuko yakinye muri Watford ajya muri Aston Villa hanyuma ahita muri Man U hano umwe makuru akira abantu kuri telefone akira abantu kubona umwanya wabo ati nyibutsa namba y'aho hantu bakora amateleviziyo ni 0 7 4 6 8 9 3 9 turabukoze timukurira amanuka abantu tifabu munzanire hano muri classic phone mwereke ni magwaye turajya mu kanya hariya muri classic phone halo salama Fabu salama ngira umuhanda mwiza urakoze cyane rwose atugira umuhanda mwiza ariko mwibuke kwiyandikisha muri Gorilla Games by'umutsindira ibihembo ukanda akanyenyeri 8 7 8 urwego ugakoresha promo code ya City Yes ubwo rero abandi mwibuke kujya guhaha ariko muyo tuvuze guhaha duhita twumva igihozo supermarket supermarket ya mbere muri iki gihugu supermarket igihozo rero rateganye na kiye amarembo ya kiye rwose arakimironko ariko nta bintu bitarimo we kuva ku bintu byo gutegura ifunguro kuva mu gikoni amashyiga ya kijyambere za blend machine zikati inyama ya icebox za machine zoza amasahani kira kitu kujya ku mafirigo kugeza ku zishobora kwakira tone ebyiri z'ibiribwa cyangwa ibintu washyize muri frigo ibyo byose ibirongoranwa nabyo cyangwa se bishingiranwa ku bantu mwashingiye ewa no mujye menya ko mwabikura za kuvureriza isuime ibintu byose amasafuriya amasahani amaterimosi amaketi bijyanye amashuka byose bijyanye n'igihe abakeneye gukora siporo namwe hari mashini ukoreho siporo z'inyonga utavuye aho uri amapisine arahari bahaga ugashyiramo amazi bikamera neza amapuberi manini n'amatoya amasabune meza yo koga nayo gukora amasuku n'amasabune y'amajeri hari abantu bajya batajya bogarirwa bino bintu byo kukugira yuko z'amazi ubwo nawe kuri jeri kugira ngo uruhu rukomeze rube bitoto imbotiki ya Marikeri sha gyozo ni yana hambere uzi kugendamo ewa nukibaza se ndacyari muri supermarket imwe parking nayo ni ndende ni marembo ya kihari ya rwose ariko afite ndi ndishami uvuye nyabugogo ni urenze ku kinamba cyambi tubona hano ndise Kigali Gaze Traders ukinjiramo naho nabagabo cyane katwakira abantu halo yes nabasuje Fabu umeze gute umeze neza sibura rero ni ukuvuga ngo ino yero ndabona iraryoshye regisi nimugoroba sinakubwiye ko nakaragiye ku kiko kandi si byabikoze yego wabikoze pe kiko cyane kigenda kibikora ariko n'uyu munsi buriya kuri mati ya saa 10 n'ebyiri uri butigezeho ndaza kukaraga ndaza kukubwira uko bimeze okay
Sawa ugoni magumba genkoko mumidua tuachari kumwe pakate. Urumunumu gawa chane, tuningwera vodi. Vodi ni vodukibi vanze na inaji. Sinzi ni waharu muhutara mwa vodi. Vodi, vodukibi vanze na inaji. Chumini mwanani kuija na kuri konsentrasyo inzoga ire njetse. Pekandi la joe ya ruko mwje mwanyi, mwanyi mwanyi. Bendi inzoga zisose, rachamu sefitema kanu kakati joe. Wilinda kuhunga nyishi. Niri mwri kaniti guri cha atano ya njiru kwa mbudaji. Vodukibi vanze na inaji vikorani. Halo? Yes. Hakumba. Nturiza na Fabrice. Turakwikirije. None reka mbanze mashine ni wa musore uturuka ni muhanga Damien waremuganye n'umugoro nkubwire ko n'umuhanga giye kuducika. Iragiye tuzahora tuyibuka. Ariko ubudi ana mahindura nshaka kujyana nayo. Amajyepfo arashaka kuyateza irungu. Ndibera nka samusoni nyakurure tujyane. Maya. Mumajyepfo nabangaye ndumwe. Sawa sawa. Naho ubundi se? Reka mbashimire mbamudukoreye ikiganiro kimeze neza muri trio ya yo babiri. Ariko rya tsinda ry'umudage urimo n'umufaransa. Portugal dushobora kubyitwaramo neza Cristiano wanjye. Umva, ejo umudage azagukubita nk'uhana umwana. Baye mbikubwiye. Ariko se? Oui. Aseno yacu ko numva itari gukora transfer zivuze ubuhango tuzaze kwigaragaza umwaka utaha. Ni ugutegereza tukareba. Yes, tukamutwa ngo munwe vodi ahunyura hose kuri supermarket kuri casto ahantu hose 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 umwa vodi vodi kwivanze na inaji. Abashaka kwirangura no kujya muri TDM yitwa muri New Hope ntara hose twita muri Konka. Gatuze. Eh. Niho iba. Kose man ko mwatiza umwe muri ye. Ah sorry twatiza ariko twakuzanye imana wakira. Sante sante. Ahubwo nyine twumvaga ko kunyine Manchester yatsinzwe finali. Twumvaga tugumvaga ko kunyine Manchester yatsinzwe finali. Twumvaga tugumvaga ko kunyine Manchester yatsinzwe finali. Twumvaga tugumvaga ko kunyine Manchester yatsinzwe finali. Twumvaga tugumvaga